turi muri primaire se hano turi muri kindergarten ah niba ari ibyo rero mugene nzakuri yange niba ari utanye ku muting what the fuck ngo usabye kudakoresha amagambo y'iterasoni biraza kumfasha wakomeza okay sha ko mvuga iki noneho ikinyo nyine vuga ibyo uvuga ariko ntushyira ngamagambo y'iterasoni yiri amagambo y'iterasoni navuze naya ngo imiki iyo miki ntwari uvuze ntabwo ari ibyo ko atagize isoni zo kunyandagaza muri publique naramwihoreye inshuro zirenze eshatu guhera kwa gata guhera kwa kane anyurira mpaka tugeze kuwa mbere uravuze ngo ni umusangirangendo bivuze ko ari umutinganyi nicyo ushatse gusobanura aza kureba kuri the choice yo kwihariye se yo kwisiga wakomeza Eric ijambo ni ryawe komeza vie ni ziwo yivugira mutabanga wenda ngo ni screen runoze mwumbe na n'ubwo Zikine. Dore muting amakine. Urenze kwa guhanganya uhagije. Eric se muhungu araha. Umwanya ni wa se muhungu. Lorenzo ihangane. Eric komeza. Ya naho ubundi byo kwigira Rwanda nziza ukigira inshyomotsi ugira aho shomoka. Mutazamwanga ngo ndi Kigali ngo sinza yambasubiza. Ngiye umanika gatwicira bajya kumanuka hagarari wanje ngiye nanga umuntu ugipfa kunyira kuko ni nkunange namuntu njya ninjira mu buzima. Wigeze ubona mvuga rimwe wigeze ubona kabiri mvuga gatatu wigeze ubona ndipiranga ku bintu byawe nabe prince bombonye bimaze kundenga sindaza gustripping wanyu suri na kategori nagufasha nkuko nafashaga abandi bantu bose nkuko n'ubunyitabaje nagufasha naho ibyo kubura umusangira ngendo uriwe pe uriwe ahubwo muve mu kabati mureke kujya musebya abandi bantu mwitwaza inuza ngo twatanye kuvuga na 2020 twatanye 2019 for your information birahari baraza kubikwereka muri nuza muri the choice tonde uraza kwicara wige kuko ngiyewe iyo nyuriye inza nkumvitiye receipt abantu bari kugira ngo iki si yaje akabikotinga amagambo nari navuze ahubwo kutagira n'isone wa mwana we by the way ngo nyinyi ndi muri immigration numvishe ngo uyu mwana ngo yigeze no gusaba ngo mbari yarashyomotse kuri minister sinzi minister yashyomotse ngo amusaba ngo bye none se umuntu udatinyuka minister ubonye njye umuntu utinyuka minister ninjye yatinya rero reka nkubwire for information bikakwivanga mu kazi kanjye naho ndabya nambaye ubusa naho ndaya gustripinga mu ruhame rw'abantu so winsebereza izina kugira nyamyisha abantu bitewe n'uko natakigufasha sibyo please twubahane put some respect on my name dore ka the last chat twagiranye nge nawe wa mwana yari 2022 right so hashize imyaka ibiri we are not friends we are not dating nani nguri kategori yanje sha uyu twatanye kuvuga no muri RC Musanze so wakoraga wakanawe so like literally abantu nkunda na size zanje you cannot even you when mana yanje nani gwaza ku mwanya wa 200 mbabarira rero ufite inda nk'iya kasuku kuntu ngana niyo kankore body shaming ko nange wanyatatse unyiragira nango twakundana urabizi nawe kandi uri kuvuga ngo nango umusangira ngendo none se kadete wo muri Sweden uramusangira ngendo mwavuganaga ibiki ubeshya ngo ngaza muri DM yawe none urangira abango ngo nagufashaga ngo abandi basanga abandi ba diaspora ngo bagufashaga nta soni wo wavuga ngo ngukunda ijwi ryanjye ngo mbabara uvuge gutya ukariplayinga ku ma video ndi gutrekinga nambaye minoza amakanzu kwa ndi natanga show kuri live ubu ngubu niba ubonye ko nambaye n'imyenda isanzwe nibwo utangiye kunshimika nta soni ariko ubyo muri kuvugira Godfather kuraza kubyibonera ko nakize kuko kuri mashini ko bigaragara abo kuri the choice babiri codings ko abanyamakuru batandukanye bire wiwanje iyo mbwiraza kuza kuvuga iki please sinya nshirika isoni ariko iyo nshiritse isoni ndakubwira please ntuzongere kunonagira wakanawe ahubwo ndi wowe nagenda nkasiba n'ibintu wanyanditseho naho ndi gutera ubwoba ariko uhisiraza gukota pe ubu wacanye umuriro utaraza kuzima urashyana kushyivaho umvaho ujya kuri KNC ugira ute like literally nanga ibyo ari byiza ndakeka nkuruta nanga mfite imyaka 32 ufite ingaya wana konti ko kutayifitiye bitranet abase ubu ngo uyu hararatani na babandi bangeje azaza kuba kimisagara ngo ubukene buramwishe ubu nawe ashora ko yaranwitse nuko natabyitayeho ubu se wagize ngo ibata kokomeza kuvuga iryo zina Lorenzo wagize nane kumumenya blo njewe rike se muhungu iyo nyatatse niyo naba nadafite ibyo twandika cyangwa twagiranye uti ndayimira nkashaka makuru yawe kandi nkayazanya afite receipt gure nkazi kubeta mu mazo
ubirebe isi yose iri kukota nta muntu kiri kuvugira kubera iki ubwa bwawe wakana umuntu hey today is my birthday please ndashaka mitsingi na mitsingi le today na Godfa itonderaza kuzibonera hano video na VN byose biri recorded si bino ndo kwitaka cyakugira uti ni nabi utabibona hano Godfa uvuye tere kurimbwa naho ubundi ibintu byo gutondagira abantu hodo sindarangiza ibintu byo gutondagira abantu kuri mobile iba ku Godfa ibaze gufasha umuntu akanabyiyemerera sinzi mara wagiye kuri Twitter ngurebe wagiye ngurebe hano yandikiye itondo nyisubiremo urebe bro byambabaje n'ukuri hodo ko nge mana nafashe n'abantu benshi narango bimwe mbamvyibuka yavuze ngo uwo Lorenzo nimba nyamoza yavuze ngo ariko si muri pandemic ya 2021 pandemic yatangiye 2021 cyangwa yatangiye match muri match 2020 yani se ariko se muri pandemic ya 2021 ninge mu trip wenyine se mu ngeri ya kandi ya kanyenyeri ukanda kanyenyeri no ngokoreza umuntu amafaranga yari incuti aranvyemerera ati yari incuti yanjye ama tutorials za culinary mu bijyanye no guteka so yankandiraga kanyenyeri kandi cyane ari no kwitaka we ko namukandiraga kanyenyeri cyane ariko rero ko n'abanyarwanda twibagirwa vuba ubu ni urimo kunshumika si byo gusa ati pandemic umuntu wese utaga yakinaga financial support mu mukande ho mugende kuri nuza dash bunuza yiwe mu byirebe ni wa kotinza amagambo yuwitwa no brain ngakana ko ni agashya niho ya kotinza ibyo bintu avuga gutyo ngawe ibaze this hari umuntu wari usiko uyu muhungu nigeze mwese n'icyere cyatanu ibyo se bije kubera ikintu yanyandagashye sinzi umuntu nigeze kumva ari Oswald sinzi no nigeze kumva ari kuvuga ngo ibintu se mpungu yaje ngakora akamushira hanze ngo ntibyari bikwiye ngiye se katatsi hariko na siko nasoni mugira wabivuze ngiye se katagize isoni zo kwicara kanya ndagaza from Thursday till Monday yo ukabona umuntu ukabumuzi uzi nibya ukore ukicara ugaceceka akakwandagaza muri in public noneho nicere mbirebe njenge ngo naganyihinda ejo ninge no guhostinga ahantu bansha amazi kubera buno bwana bwo ngo usikuse bya rabia ariko byo rabizi ahubwo ngiye ndashaka abantu badukurikije nibangahe 2300 na hafi 2400 ndi ndashaka bagusubije ku kazi ko hari umuntu wanyereje link ngo bagwaga nibarize bwana Cleophas Barore numwungirije standini sheja ni gute umugani wa kanunge muryano za murya Kenis abantu bigize nk'aba YouTuber Kateri bashimutse Kateri murayizi nimwe muri Mexico mwaje gushimuta radio Rwanda mu bivugiraho ubugoryi bwose bubonetse ariko Godfa wigeze wumva ikiganiro cy'aba bahungu mbere y'uko n'umupira uba ibintu bavugaga usiko ariko ariyo bateye igihombo Kenis nubwo stade 2 ariko Kenis yagize abantu almost 20 bitabiriye ni almost hafi cya kabiri cya stade none se batavuga n'amagambo bakayavugira kuri radio y'igihugu kandi kurikirwa cyane radio wa Rev Televiziyo babivugiye kino gihombo se kiba cyarabaye bateye Kenis none bakitwaza ngo Nerike Semo ngiye nabyinye umupira wo kugezemo hagati cyo ngiye nanarangiye kandi kuvina kwanjye naho bihuriye n'umupira wari uri kuba no by'abana avuga ira stade ni urusengero twari twagiyemo ira stade ni creche ira stade ni gardienne nta soni ira stade ni inzu mbera nka kuba inzu mbera byombi ni inzu yagenewe ibintu by'imyidagaduro entertainment so ibyo wivugishwa rero na muntu uzahetse umwana aje muri stade ubwo subaje uhetse umwana uje muri stade uje gukora iki hari umudamu waje uhetse uruhinja aje muri stade umubyigano urimo umwana yahomeka nta soni ngabana ngo ngizwe ngo this place is not safe for the kids anymore wagira ngo ni urugo rwo kwasko cyangwa kwanyuko hari nuza hariya hari abayobozi batandukanye abantu wese mu nyumva ahantu twari tuje kubyinira hari abantu batandukanye abayobozi nango yaboniri gukora ibitandukanye n'iki ngo use gusohoka stade wirige de games baza kuganiriza bakankumva dia bakagusohoka no kwiping na muntu nasagareye na muntu natutse na muntu nakubise ahubwo kuba hari cyo ari aho tarasohokera cyari byo tarabona ntibivuga ko abantu bose ari injije nkawe jijuka wibuke ni wakugiriye neza wakanawe utondagira abantu bose ubonye wigire nyirandabizi ngo umusesenguzi sehe ndagira ngo nuza Cleophas ni ukuri kw'Imana mu byubahiro byabo bwana Cleophas ndabizi muri kutwumva hano bwana nuza honorable sheja Sandrine Sheja ni ukuri bakubita akanyafukunda kukura nango inuzu ufite ubwenge ufite n'ahantu ukora nango ukwiye kwitwara gutyo kireke uri umu YouTube ukora kuri YouTube
di yari gukora kuri radio y'igihugu ku misoro yacu tuba twatanze itware neza otherwise nzaza kuri radio Rwanda cyangwa televiziyo Rwanda nze gutanga my complaint kuko urimo kunkorera nuza harassment in the public urumva suzongire pe kandi nagusabye ngongere ngusubire cyase basiba ibintu wanyanditse wakana uko bizakugeza kuri murakoze ukira aha ngaha nyuma uti yanyata sinanye nagombaga kumwataka biriya bintu wakoze muri stade biremewe anyway abantu reka mbabwire mbere ko nakoze ibiki muri stade bitemewe ariko saka se sakumiro ngo kodifa ara ama video yukoze soni hari ubusa nambaye abantu baraza kwitanga aho na ubutegetsi bwari buhari hari hari police hari inzego zose libo all those Lorenzo aravuga ko atanze igitekerezo nk'umutura busanzwe ntabwo wifata nko gutanga igitekerezo abantu mwakomeje kunsaba murebe maze kubitwitinga mbishyizeho ni mugende mubirebe byose mbishyizeho biteye ubwoba ngibyo mbirambitseho Eric ntabwo wowe ubifata nko gutanga igitekerezo ese nibyo hari ikindi kibyihisha inyuma hari ukundi hari indi mpamvu ibiri inyuma nta kwari kukwibasira kuko hari ibindi mutumvikanyeho uti nuko wamwimye urukundo ubona birenze kuba we yaratanze igitekerezo nk'umunyarwanda cyangwa nk'umwe mube ugomba kuba ababyeyi cyangwa umunyamakuru ubona hari ikindi kibyihisha inyuma kitari icyo wese erega Godfrey wewe hari ibyo utabonye maybe noza kubibona neza nibwo uraza kubyajinga anyway kanze mwami nkoresheje video hari VVN video y'iminota ine ya chat record at least wenda uraza gusobanura ibyo tuganira hano cyangwa se hagiye gushyira kuko at the end of the day nari nanakwandikiye yirebe yime kugira ngo dushyireho umucyo kuko ibintu birakwiye kuko ku ruhande rumwe turashaka kugira ngo hajyeho umucyo kandi ibintu aza gukunda bize kurangirira hamwe akabyaramwe ndaza mfite icyifuzo ndi buze kubasaba hari n'icyo n'abafana babafana bifuza kubasaba ariko urabizi neza ko umutipe yamarabitse cyangwa nabyo wabonye arahari turaza kukimubaza mu kanya yes so rero for your information ndi umunyarwanda ejwe kujya muri stade ndi umuntu nk'abandi uburenganzira afite nibwo nanjye mfite kandi afite urwango umwana afite urwango I think no kwenda nahagaritse nayo amafaranga namuhaga akaba iyo mpamvu avuga utwo tugambo twose hari inzego z'umutekano zitandukanye zizi indangagaciro garuka ku byo garuka ku rukundo gatoya uvuga yakubwiye hari indangagaciro za ndi umunyarwanda hari abantu benshi batandukanye inzego nyinshi zitandukanye hari abantu bakuru hari abashinzwe umutekano muri stade ibyabaga byose byari barabirebaga si ibintu byaberaga mu ntuza mu bwihisho usobanura ngo twarinyegeje twari turi ahantu abanyamakuru abahanzi abake bapolisi abantu bari bose muri kunyumva neza ndimo ndakumva gatanu ku kandi ndi kubona bari kumagariramo so na kuntu rero wari ukora ibihabanye n'umuco ngo nimaze bakuganirize cyangwa bakuhe warning cyabonye ibyo wakoze ntibisebye igihugu ngundi ngo hasigare gutyo please tugire mu gihugu kigendera ku mategeko so ibyo kuvuga rero ngo ukuntu nabyinnye ngo hariya Godfrey akazi kanjye sinzi imbaruka akazi kanjye ni ama event host right nda hosting ama event ndi umu entertainer ama dancer ama chef mfite ibintu byinshi nkora I'm entrepreneur. So niba akazi kanjye kanonze kuri uyu munsi wa none Kigali ari uguhosting ama event wenda no kuba mfite n'andi mazi wenda nyinjiriza amafaranga ku ruhande umuntu akaza ahagusebya kuriya nese notaza ngo wivuganire ninde uzaza kureba umuntu ariho gusebya gutyo muri public so yarakosheje kabisa ibyo ntabwo byari bikwiye ok wamaze kunyoherereza ndategereje Lorenzo thank you Semungu Lorenzo ibi ngira ngo urabyumvishe uti hari ibizibiti nyuma y'uko umuntu akwimye urukundo nyuma y'uko hari n'ibindi bizibiti biva ku mutinganyi ngira ngo nibukoresheje ijambo abasangira abantu bari kuri space batwara nk'abana ntabwo ari abana ibyo ari byose ibintu Semungu avuga barabyumva barabisesengura
semuhungu ntabwo afite ikintu cyanje musaba urukundo nicyo akabe yahereyeho yerekanye. So semuhungu njyewe muri mu mpera ngirango za 2019 nibwo ntangiye gukora ntangiye no kwibana ntabwo nari nzi nyine donc kwibana ibintu byo gutekana biki byose kandi urumva nk'umudebita mu buzima bwo kwibana yari nkeneye knowledge. Semuhungu icyo gihe ntabwo postingaga ibintu by'ubutinganyi ariko Semuhungu icyo gihe ibintu baretse gato Godfather muting yo mikoro nago nyamvuga nange bari kumvugiramo sinyamvugira mu bantu nange sibyo kubahana kuri Semuhungu ya postingaga ibintu bijyanye donc ari guteka yitaga ngo ni chef Eric giranga abantu bamukurikiranaga kuri Instagram barabizi yitaga ngo ni chef Eric chef y'igikoni nyine murabyumva yakunda gupostinga kuri Instagram kuri story utu video twinshi arimo kwigisha uburyo bateka mastew ibintu byinshi umuntu wari umudebita ntangiye kwibana ndamubwiranye rero ujye unyigisha ujye umpa amatutorial unyigishe gukoresha ibintu by'ibirungo nje nitekera ko namukoze ingira buriya naho ngaho twamenyanye none ya postinga video nkamubaza munabirebye donc chat nibazishize hanze zose ibintu byose namubazaga nasubizaga stories yashize ama video kamazana ise ni gute umuntu ashobora guteka inyama zikoroha bazitetse umwanya muto kwipano ibintu nk'ibyo ngibyo kuko urumva mwaminiya nyine mbona bikora neza cyane kuko nibyo nari nyene iyo knowledge twagiranye iyo relationship yo ku donc yo yari nka mentor mu bintu bijyanye donc n'igikoni kandi byaramfashaga pe kuko nabikoraga sometimes namubaza noneho 2020 haza pandemic icyo kintu nyine cyo gufasha ngende umuntu uri honnête ntago njye amakana ikintu cyabaye kandi ntekereza ko ari cyiza ndana bya police ya vraiment kuko muri pandemic mu gihe cyaguma mu rugo no mu gihe cya covid muri rusange abantu ntabwo abantu twagiraga icyo gukora finance zari zimeze nabi yatangaga amafaranga yahaga abantu amafaranga donc ayibona za hano za twitter y'icyo gihe atanga amafaranga ahubwira se ngiye nange nka menta wanjye wankandi yakanyenyeri arakankandira urabyumva vraiment ndabya apresia umuntu wese covid yakubise kiriya gihe wari ufite umuntu wamuha support yari musabye kandi yari imuhaye ibyo I appreciate that a lot ntabwo na ninjye wabyivugiye ntabwo nabihaka byarabaye kandi ni ikintu cyiza that I appreciate. So ikintu rero azanamo cyo kuvuga ngo na ukintu twapfuye ngo cyatumye nandika biriya ngo nuko ngo namusabye urukundo araruwe nyima abantu bose Semuhungu mujya mubona naho ngo kuri X iteka ryose umuntu amubwatatse sebe nange itavuga ngo nawe uri umutinganye ngo nawe uri umusangiranye ndo buge ni donc niyo turufa koresha kugira ngo se message ko ari twibonera kuri TV the choice Godfather nawe uje moderating ibintu neza iyo umuntu ari kuvuga mutinga mikoro yanjye mutinga mikoro z'abandi sibyo kuko ibyo nshaka kuvuga birangire hano nago turi mu nago turi mu ihangane go ahead Lorraine Semuhungu urebye message ari kwerekana ni mu bicunga neza murabona ari reply nakoraga kuri story story rero murabona ko nasaga nuvuga nisubiza story urumva inspiring yabagashizeho video ari guteka nkavuga nti yamini ni sawa cyane ngakubitaho udutima yakubitaho video ari nk'umukobwa mwiza postinze nkavuga nti lovely nkavuga lindas twatuntu nkunda kwivugira donc urumva umuntu mubanye neza you appreciate him urumva icyo kintu avuga ngo namusabye urukundo ubwo we ni nkaho hari voice note yajyaga murabonamo voice note muri ibyo narimo kwerekana voice note yoherezaga once view once yakunda ntakundaga donc kwinjira muri ibyo bintu ntabwo na igihe cyose twandikiranaga ntabwo nigeze mu harasinga ngo umutinganyi uri iki ni ibintu nirinda ntabwo nyabundi ntabwo nyambikora ko ntabwo njye mvangura wowe niwe wakoze yo osakiye uri kubyumva nge nkandika guy ndageza ko muri kunyumva we hari message iri clear na postinze nawe ayipostinze ahubwo yanayipostinze mubwira ati I'm not gay I'm a gentleman
musubizaga voice note ziri view once ari urukunyosha ryosha ndahumbira nizo nzira sinzi genderamo ngende mu gentleman na appreciating ibintu ukora muri iyo message mayibona I appreciate what you do. Umuntu yakwigiraho sizwe byo guteka n'ibiki byose yakoraga ibintu byinshi gu cleaninga ama backyards ama jardin n'utuntu twinshi yakoraga vrai mubona rutuntu twiza kandi aba celebrities benshi barabikora so when you were cause icyo kintu ubwo mucamutsa na ubwira nti désormais I'm not gay nubwo nanditse na menkandi kagaye ubwo I'm a gentleman your message iragaragarira clear so we rero akona gaturufu ke nakantu ko ku ruhande ashobora gukora kugirango ku disgracing mugiye mwagiranye misunderstanding uko evuze duruka kwandikana muri 2022 kuko ngirango hari nimenya n'icyo gihe rukira kuri Instagram yemisuko yigeze kuva igihe kirekire sinzi ikintu byenda cyabaye ariko ntabwo kuvuga ngo nangura voice note namwandikira gase nizi ni voice notes za appreciation niba nyeretse ayerekanye akantu keza kuri nuza nkavuga ni wow hari utuntu yakundaga gupostinga arimo guteka avuga ati akati mbuta rya utamero navuga ati wotana wowe utuntu nkutwo avuga ati yamiyamu utuntu nkutwo agashyira kuri story nka muri prying yari umuntu wanje ufite yari umuntu uri close uko yanyerekaga amatutorial menshi hari n'izindi voice note kano kanya ngena nabumvisha yandika donc namwoherezaga nkubwira nti ibintu uko bimeze gutya inyama baziteka gute birungo bikoresha gute n'ibyo bintu izo chat twagiranaga niba afite ikintu nigeze mwambwira ngo se muhungu ndagukunda whatever ikereza ko nk'umuntu undakariye kandi murabizi ko atajya heza siricyo watatse inyunguze ikereza ko ibyo ni ibintu yakabaye yagaragaje ibyo byo kuri the choice nyine ni izi video nini donc ni screen record za chats recordings arimo kugenda hereza aba YouTubers ariko ntekereza ko njyewe muri conscience yanjye sinjya nandikirana n'umuntu ikintu ntasubiramo niba afite na video yanjye ya news rwose n'uburenganzira bwe I posting pe ariko naye ku mutima warabizi ko iyo conversation arabizi ko rwose arabizi ko hari levels n'umuntu warumeze neza ubona kuri imbere wamwigira utuntu twinshi ni replies nakoraga kuri stories zo kuri Instagram kandi umuntu wese ufite abantu baziranye bafite ibyo badiringa nanje twadiringanaga ibintu by'igikona yigisha guteka abana muzi barabizi icyo gihe yabyigishaga abantu barabizi byitwa Chef Eric barabizi hari n'ibintu najyagura muri supermarket nyagura ibikoresho byo mu nzu kabanza kuri kumureberaho ibintu yakoresheje nk'umuntu utangiye kwibana bwa mbere so tekereza ko rero icyo of course ntago yagikura ku mihanda ariko ni ikintu kiri clear and obvious chat zose twagiranye ndazemera ariko ushobora kureba muri izo chat yerekana ukabona impamvu harimo presque chat zanjye gusa ize zitarimo nuko nari replyingaga kuri stories ntabwo ari conversation twagiranaga ndazifite ngiye kuzishyira hanze yego zishyira hanze banyarwanda akazi ibyo ndebeshe amaso yanjye yakine rwose yakine amajwi tubiye ko afite yakine hano arabasesengutira atesengutira ubiye ko amajwi ufite ugiye kudukinira ya uri kumwereka ariko banyarwanda akazi bose waki aya izi chat lore uru ni urukundo muri izi message uru ni urukundo ukunda umuntu bisanzwe uruhe murakoze kanyamanike reka mbishyireho komeza bishyireho rwo arikwigira Rwanda nta kintu yigeze mwandikira cyangwa avugana nawe ntibuka cyangwa se ntazi nta na kimwe kuko chat zo kuri Instagram iyo utahinduye account ntizijya zivaho kuva ku mpera za 2019 chat ya
yamutumiye nkande nk'iki kumva Godfather mvuga neza we mvuga na sano ufite ngwe nk'asamu udafite kinakora banga yano Rwanda guhera 2018 ndaguha ndaguhi jambo ndigo pinga magambo yakoreshejwe mute your mic ndigo kotinga magambo yakoreshejwe genda gaki tinga amagambo listen to me uko yabivuze ntabwo ariko biri tega matwi ninde se ugutunze eh uri gukotinga ndigo kotinga amagambo genda gaki mute your mic so kandi ntongere kunzamura ijwi urabizi ko nangi isukara ngize nzamukana abazimu bakazuka my friend abazimu bo muri Kongo bararuta abantu nabo muri Gisaka ntongere kunzamura isukara nangi itazamuka so ranavanze so Lorenzo nyuma yaho wafashe umwanya urasesengura urabikurikirana akantu ku kandi mu kiganiro wakoranye cyangwa umunyamakuru Gasuku aguhamagara wakoresheje amagambo ugira utya uti ntabwo bira bintu tugiye kuza mbere ko twinjira muri stade mbere ko ninjira muri stade nibyo wavuze byabaye muri stade ni uburenganzira bwo gutanga opinion nkuko wabivuze cyangwa uraza no kubidusobanurira tubwire impamvu ibyo muri studio byarangiye ukajya no gusesengura ukuntu umukino wagenze ukagera no kuba wamamaje abakoresheje amagambo uvuga ngo ntabwo bakagombye gutumira Semuhungu ni nayo mpamvu nyuma akimara kubona igitutu Kenisi akimara kubona igitutu k'ibyo yakoze bitari bikwiye ko atumira umuntu nka Semuhungu yahisa mukura mu bantu bagombaga kwamamaza niyo mpamvu kuri platform za Kenisi n'ibinyamakuru bye hatigeze hagaragara ishusho ya Semuhungu Semuhagasigara yiyamamaza wenyine Kenisi we yanze kumukoresha nyuma yuko abonye igitutu ko bitari bikwiye ko Semuhungu agaragara mu bantu bagomba kwamamaza uriya mukino biragaragara ko akurikiraga akantu ku kandi mbere yuko twinjira kuri video yatumye ni space bayaciye ibintu aho bivuga ko aho bivugwa ko wibasiye Semuhungu ku rwego rwo hejuru ariko ntibirenga aho ngaho ahubwo ukibasira Semuhungu ari kubyitirira Kenisi kugira ngo ugaragaze Kenisi nk'umuntu mubi wakoze ibintu bidakwiye bamwe bakavuga ko uri kwibasira Kenisi ukabinyuza muri Semuhungu kugira ngo usenye Kenisi yego bikavugwa ko ibingibi ari nzikwa umufitiye nyuma yuko amusabye akaza kakakwima igihe utari ufite akazi bahuje ibintu byinshi ndavuga ibyo ni ibivugwa ariko Lorenzo ariko reke mbivugeho ntarabyibagirwa ko hari ibinyoma byinshi reke mbivuge ntarabyibagirwa ko rubigira byinshi ndasoje kuko nshaka kugira ngo muheze headline impamvu ibintu byabaye akasa mutwe ahangaha habaye bakavuga bati habaye kwibasira Semuhungu ni gute yakurikiranya akamenya ko Semuhungu abantu bashyize igitutu kuri Kenisi kugeza aho bamuvanye mu bantu bari kwamamaza uriya mukino ibingibi ntarimo kwibasira Semuhungu bikabije ntabwo amuhereye kuri video ahubwo amuhereye kuri publicity yagombaga gukora ndabinyuramo ashyirwaho igitutu so turashaka kugira ngo mbere ko tugera ku ngingo nyamukuru ya video ya Semuhungu wa postings yawe uraza kuvata umwanya y'ibyabereye muri stade manza uhere kuri yo advertisement mbere yuko twinjira muri stade ku ngingo nyamukuru manza uvane icyo kintu urakoze hari ibintu nyine birimo by'ibinyoma mu kiganiro cya Kasuku narakirebye ampagaye ari live ari ku bintu harimo yabanje kuvuga ibinyoma byinshi kora ko atari kuri televiziyo ngo mbanze kumva ibintu yaragiye yaramaze kuvuga ariko harimo ibinyoma byinshi umuntu wavuze ko nasabye Kenesa akazi aka kanya imigende ntari mfite akazi bigatuma mugendaho ntabwo ari byo nta na rimwe nigeze nsaba Kenesi akazi na rimwe iyi ni space nawe yemereye kuyizaho ntabwo rero wahavugira ibinyoma Kenesi nigeze musaba akazi na rimwe of course ni umubosi afite igitangazamakuru n'umunyamakuru nakamusaba bibaye ngombwa ariko ntibyeze biba ngombwa ntabwo nigeze musaba akazi so nta mpamvu nimwe rero mfite yo kumugendaho icyo cyo rwose umuntu wakivuze ndumva ko ari gushaka views gushaka grounds ibyo ashaka kuvuga ariko ntabwo nge nigeze ngira n'ikibazo na Kenneth kwa ntigeze anyima akazi sinigeze musaba akazi ufite wigeze ro kumpropose akazi sinagafata
Kenisi sintunga nimero ye na nimero yengira sinda muhamagara ntaramuhamagara shobako atagira nimero yanje nge wegeze ku proposal akazi turi kuri stade sinakora suivi ngakurikirane so icyo kuvuga ko yanyimye akazi ntabwo ari cyo rwose naho bihuriye ntabwo yigeze anyima akazi nta nako nigeze musaba icyo ni cyambere icya kabiri kubijyanye no na campaign yo kwamaza match n'abahisemo gukoresha urumva ni ibintu bimaze igihe bishako bigiye kumara nk'ibyumwe 2 n'ice cyangwa se bitatu kuko hagati ya match ya Gasogi na Rayon Sports yatangiye kwamaza akirimo izindi match ebyiri murumva ko bimaze igihe kirekire ibyo navuze kwa ane nibyo nanditse kuri X nyuma ya match nka reaction y'ibyabere muri stade bijyanye na showbiz bitajyanye no ntabwo ndumuntu uri homophobic sinekereza ko ari n'umuntu wigeza mbona hari ku rugo rwarirwo rwose nuko umuntu ngo nuko ari umutinganyi ngo nuko ari icyo wahibye nago nyabikora ha muntu nigeze ntuka ukora umutinganyi mundi mu buzima busanzwe se muhungu twatangiye kuvugana kuri Instagram kuva muri 2022 arabizi ko ntigeze mutuka kubera sex orientation yiwe ntabwo nigeze mutuka ikintu na kimwe muri chat zose kuko iyo ndamukanara mutuse kubera ko yagaragaje chat twagiranye yaba yazigaragaje ntabwo ushobora gutuka umuntu kubera sex orientation yiwe cyo gisobanuke so nta kintu mfite kiri against ubutinganyi cyangwa se gayism yewe na lesbians so ikintu rero navuze kwa kasuku ni nk'icyo nanditse kuri X nase muhungu buryo twajyaga tuvugana ntekereza ko najyaga mbimubwira mu buryo buri clear njewe ntabwo ndwanye nemera living together nemera ko abantu bakora ibitandukanye bashobora kubana muri society ariko ntabwo nemera icengeza amatwara ry'ibintu runaka bi donc ntemera njewe na societe urebye majorite y'abantu batemera mutinganyi cyangwa se umuntu ubana ushobora kuryamana na bahuje ibitsina ntabwo ari ibintu nde against yabyo ntaho birwanye ariko icengeza amatwara kuko buriya nubwo ntari umwana ariko nanjye hari amatwara wancengeza amakanjamo so ni kuri safety mbere na mbere yanjye n'abandi abato abakuru ntabwo byo mbyemera so maze rero kubona iriya video yo muri stade amahoro ntabwo ari video imwe ni nyinshi se muhungu ibintu yakoraga tekereza ko mbere iriya video atari yarigeza mbona mutuka cyangwa se mubwira n'abahantu hariho hose ariko nyuma yo kubona ziriya video I was in a shock se muhungu we yivugiye sinzi shene ejo bundi yavugiye bamutunze mikore kuri stade avuga ko yaruka muri stade kugira ngo yavuze 2014 niba mbyibuka neza ashize imyaka myinshi bivuze ko ntabwo ari umuntu ukunda kujya muri stade cyane na knowledge ibintu bibera muri stade rero y'umupira w'amaguru ashobora kuba atafiteho ubumenyi buhagije stade amahoro ni ahantu ni public space itagira ijonjora ry'abagomba kujyamo bigendanye n'ibyiciro by'imyaka twe tujya muri stade buri munsi tubona ababyeyi bambitse amafurari abana bato pana abakobwa abana abahungu batoya bajya muri stade nta wakindangamuntu abantu bose byiciro byose bemere kujya muri stade kubera ko n'umupira n'abakina umupira za academy n'abantu batoya umupira bamwe abantu batoya cyane nge ntabwo rero numva logique yo gukora ibintu mu maso yanjye n'abandi batari bake bigaragara nk'ibikojeje isoni kasuko yambwiraga ko kwari gutrekinga cyangwa se kubyina kumansura bisanzwe ariko nabyo bibamo ibyiciro hari gutrekinga bibera muri night club hamwe basaba ibyiciro by'imyaka kugira ngo bemerere abantu kujyamo donc hajyamo abantu mu buryo buri selective ariko hari twerking zigaragaza sexual intercourse simulation ntekereza ko zidakwiye kubera muri public hantu siritu hemerewe kugera abantu so ntekereza ko nk'umuturage w'umunyarwanda tuvanemo none nk'umunyamakuru kuko nabivuze kuri X nabivuze nk'umuturage a responsible citizen n'uburenganzira bwanjye kuvuga ibyo ntekereza ko bidakwiye abari ku ruhande babona ko bikwiye nabo bakajora opinion yanjye bakaba batabyishimira kuko X in public ntabwo nigeze mbuloka abantu ngo ntibatange ibitekerezo nagaragaje iyo video hari n'izindi ntigeze ngaragaza nabonye
garagaza ko ntabyishimiye stade z'umupira amaguru zibamo uretse n'ababyeyi bajyana y'abana n'abana bakiri mu mupira ni bato abamo za academy abamo hamibyiciro byose by'abantu so ibintu bigaragara nk'ibiteye isoni bisa n'ibyigana imibonano mpuzabitsina opinion yanjye nuko bidakwiye kubera ahantu hari public nanjye nshobora kujya muri night club kuko ndi mukuru night club njyamo nzi ko ari byo ngiye kureba umuntu mukuru ajyamo ari byo ajyamo nzi ko ari byo ngiye kureba iyo ni choice ariko abana bato ntabwo bagira choice niyo mpamvu spaces zimwe na zimwe ziri public zigira selection y'imyaka so tekereza ko cyari gitekerezo kiri clear kurundi ruhande rero ndabyumva se muhungu w'umuntu nari mbangamiye inyungu ze ariko ku nyungu z'abantu benshi yafite uburenganzira bwo kutabyishimira afite uburenganzira bwo kundakarira afite uburenganzira bwo kumva ko muna mu rugo rutanga rw'amaboko aramutwaye muri kumwumvira ntabwo tumwumva ngiye ndikukumva sinzi niba mutari kunyumva terebye nabikoze nge natanze iriya opinion mbizi neza ko ifrakasa ku nyungu za Kenis kuri iriya match no ku nyungu za Semuhungu ubusanzwe turagira icyo dupfa hekereza ko ari nacyo kintu gikomeye cyatumye Kenis agaruriya Deba mu gitondo uko twamukoreye anti campaign kuko iyo biriya bintu donc iyo atabona iyo ntakora iriya opinion hekereza ko nta kibazo yari kugira kuko ibijyanye na campaign ibyo rwose twari kuri same page twari kuri page imwe byari byarangiye kandi neza yana dushimiye mu buryo bukwiye vraiment yari yishimye hekereza ko rero icyo kintu cyo kubona narakomeje gutanga opinion zikasa ibintu ibintu byabereye muri stade imwe na bimwe siritu nko kumansura kwa Semuhungu hekereza ko byamubabaje ari nabo byatumye agarura donc iriya débat of course ntabwo yari guhita ajya kuri opinion yanjye kuko ntabwo arwanya opinion y'umuntu ku giti cye yisazana nyine aho yabonye twagize weakness aho twagaragaje ko aho tutamubaniye nubwo twagize nyuma tukabikosora ariko byo byirengagije azana biriya kuko atashoboraga gukasa igitekerezo cyanjye kuko kitanamutagetingaga mu buryo buri personal so Semuhungu rero ntabwo nge ntabwo ari umuntu ndwanya no mu buzima busanzwe n'umuntu duhuye rwose namusuhuza cyane ko ari n'umuntu tuvugana nyine kuri Instagram twatangiye kubana kuva muri 2022 kugeza igihe hari igihe ajyaga abura akava kuri Instagram akamara nk'umwaka adahari cyangwa amezi runaka ariko igihe cyose yagarukaga n'ejo bundi rwose mu mezi yashize mu gihe gito gishize ndumva igihe yavugaga ko arwaye naramwandikiye muha pole mubwira nti pole sana umuntu nyine twese usanzwe tumenyeranye tuvugana so nta kintu cyari personal ariko nawe arabizi ko habits nka ziriya ntekereza ko atari njye muntu wa mbere uzirwanyije naho yabaga muri Amerika ataraza mu Rwanda ntekereza ko abizi ko nyine ni ikintu nyine kiri sensitive iyo kigiye public agomba kuboneka abantu bakirwanya muri abo rero batashaka kubibona bimeze nka sensibilization bimeze nk'icengeza amatwara mu bantu ntekereza ko afite uburenganzira bwo kutabyishimira ariko niba ari umuntu nawe urezona utekereza mu buryo bwagutse agomba gutekereza ko nanjye mfite impamvu yumvikana yo kubirwanya siri tukurwanya kiriya kintu cyabereye muri stade nk'umuntu uba muri stade amasaha menshi kurusha abandi ntekereza ko kuba ntihirikanira kwabamo safe environment ku bantu bose ntekereza ko aramutse ari umuntu utekereza byagutse nawe yakabaye ibona ahubwo akihangana nyine akihangana kiriya ni ikintu yihanganira nyine kukubana nacyo ntekereza ko abantu benshi yihanganiye bamukoreye bo bakamwataka no mu buryo buri personal muribuka Kenisi ntekereza ko abantu benshi mwakurikiye ikiganiro yatatsemo Moses igihe agaragaza kabuno katambaye ntekereza ko ntabwo Kenisi ari we muntu mwiza wo kutwigisha kuba kutaba homophobic kuko ntekereza ko urwego yabishyizeho yataka Moses avuga ko n'ishati yayitwika ntekereza ko ntigeze ngera kuri iyo level kirako ngende umuntu ndumuntu uri moderne n'umuntu ujyanye n'igihe ujijutse ntabwo ushobora kwataka umuntu kuba Semuhungu ntarigeze mwataka mu byaka yose yashize ntabwo ari uko ntarimuzi no ariko n'igihe cyose twavuganaga ziko ntabwo ndi umuntu public wemera icyengeza amatwara ry'ubutinganyi nubwo ntabarwanya ndumva ibintu nsobanuye bihagije okay wait a second so ahantu uvugana aha ngaha yego so uti Kenisi ni homophobic
Kendi sibyo ni yabivuze kubera ikintu nanje nabonye ni public indecency motion kugaragaza kabuno hanze bya public indecency nabiriya rero bya semuhungu byo kujya gutwekinga karenga urugero agasa n'umuntu uko rimubonano muri stade abantu muri public abantu bareba irano ni public indecency ariko nge ntabwo nigeze mvuga ko natwika ishati ntabwo nigeze mvuga ko nabangamira ikorwa by'icyo nakoze nasabye abari mu nzego zibishinzwe kugerageza gukora safe environment ku bantu bajya muri stade ukiraho ngaho iki kintu ntabwo ntekereza ko ari ikintu gikabije nakoze ariko duhereza semuhungu ijambo turabyumvishura bisobanuye ariko my question is kuri wewe Lorenzo bitewe na tweet yakoze mukanya Lorenzo why are you gay ngewe ntabwo ndi gay semano oya buretse gato I'm not gay who is gay turi kugendera ku byanditswe nari nkubajije ubwo ngubwo ego komeza uvuge Lorenzo yaravuyeho gato pace warucitse avuga ko ndi umugeye ndetse nagerageje kumukereka natinyuka bivuge warucitse subira inyuma noneho umusabe bimenyetse osakimurihe Lorenzo ntabwo kumubanira ufite kumubanira kuko buriya reka basubize uyu magato semuhungu buriya ngiye menyana nawe ntabwo turahura ngire so ntabwo ndi kukumva ntabwo uri kutwumva gerageza kandi ngiye kukubaza mbere ko dufata semuhungu agiye gufata ijambo nawe mukanya rero ongera uzamuke ntabwo turi ufite network hari ukuntu urimo kugeraho ugacika ongera uzamuke gato kugira ngo tubashe kugendana kuko ikintu cyose nari nkubajije hanyuma ugaruke Lorenzo gerageza wongere requesting a mic warucitse mvumaje kino kibazo okay Lorenzo wagarutse uranyuza ahangaha impamvu nkubajije iki kibazo why are you gay ntubyihakana ariko nyine niba ari nabyihakana ukavuga kutariwe ahangaha turagira dutya tuti mbikubaje kubera iyi nkuru umunyamakuru wo kuri RBA witwa Lorenzo uri konsebya muri public kubera namwimye urukundo uyu numugabo mugenzi wawe wari waranzengereje unsaba amafaranga babarira urekere aho konsebya kuko nukomeza ndagushyira hanze ibyo uri kwigira ngo bagushime nuko batakuzi injije gusa murakoze Eric Semuhungu mbere yuko mikoro muhese muhungu none muhese muhungu ahangaha mbere yuko so nibavu nkubajije ngo hano Semuhungu agiye gufata umwanya we ahangaha Semuhungu ashimangiye ko uwamusabye urukundo oh yabiberetse tugende gakiki yabiberetse uretse no kutwereka twereza amafaranga yakoherereza azi baby sheri shushu tugiye kumufata niyo mpamvu nari nkubajije ngo waya yuge urahakana ko utari umutinganyi njyewe njye ntabwo ndi umutinganyi ntabwo asabye ubuhamya mwe musabye se gute kandi urakoze cyane so Lorenzo uvuze ko atanze opinion yawe nk'umuntu nk'umutura gusanzwe ubyo cyane pe urakoze cyane reka dufate umusangira ngendo umwe rukumbi umugore gore Semuhungu Eric nyuma y'ibigiri y'inkundura yose uyu mwanya ni uwawe nyuma y'ibyakuvuzweho ko urimo urahera nyuma yuko ngo abafana ngo bahagurutse bakamagana KNC ko utagomba kugaragara mu bantu bagomba kumwamamariza cyangwa kwamamaza uriya mupira nkuko Lorenzo yabivuze noneho ngo bikaba ngombwa ko bagukura muri publicity ze akakuvana muri publicity ugasiga ari ukoresha platform zawe ariko KNC na platform ze bamaze kukujugunya uruhande ibi ngibi uraza kubishyiraho umucyo nibyo baba baraguhoye iki baraza uraza kutitubwira ese waritumiye ntabwo KNC yigeze gusaba kumwamamariza icyo ngicyo uraza kugishyiraho umucyo ikindi cya kabiri wapromotingaga uburaya ibyo wakoze muri stade ngo bigize icyaha Eric Semuhungu uraza gusoreza nibyo Lorenzo ibi ari kubyihisha inyuma yuko wanze kumuha umutima wawe ngo awigarurire umuhe urukundo mukundane Eric Semuhungu ijambo ni ryawe muraho abantu bose badukurikiye amakuru yanyu amahoro muri ko nyumva amahoro amakuru ya Godfrey
ndaho ndakomeye nk'ipantaro y'iginisi ndasuza abantu bose badukurikiye naho ndi kuri abantu bose kako naroga inzu muri machine hari niriwe mu biganiro mu rwihirwa ama press conference atandukanye nari naranze kujya nanga ibiganiro ku final ubu turi kuvugana ukurikiranywe n'ibihumbi bibiri n'abantu ijana n'icyenda wakomeza yeah first of all uwo mwana narinzi koko urumva abanyarwanda bamwe turinga yi kandi twibagirwa vuba narinzi koko umuntu wafashije nawo byiyemerera wanabitwitinze katari wavayo ngo agusebye muri publika kwandagaze umuntu wafashije nawe byiyemerera ama twitter y'umuryango yabonye aho nga sibyo kandi avuga ko namufashije cyane so ndakugaye pe ngeyo natana iyo batana komeza kumbwira ngo ari umuntu wo gutwika no gushimikana nubwo nari kumenya ngo ninde ko abantu babanciye mu maso cyangwa abantu banafashije cyangwa abantu banaragiriye neza ni benshi ariko simvayo ngo mbirate sibyo Godfa urabizi ni benshi njya mfasha pe na MC na organization jihad yarahagarariye yitwa Best Family Forever cyese ko nabaye nyihagaritseho gatoyo anyway so waje ibibazo byinshi gusa first of all ndahera kuri bino byatumye zino sagazo zitangira Lorenzo ni muntu ki uza kugira inama government kigomba gukora ibintu byayo nese hano twaye turi n'abayobozi bari bari batandukanye aha avuga ngo nari gukora ngo stripping hari ari icyuma cyo stripping aho gihari ngo nari magazeho ngo ndi gustripping hari ubusa niyambuye hari uwo nabyinishije atabishaka hari like literally hari ukuntu abantu bagira incyomotsi wakana ujye ushyomoka ubenye inuzi nkwita igukwira ujye ukina nayo ngewe nukagiza kunshyomokaho ku muntu nafashije bareko kwahagara ngo nangara musanyira ngende n'umusanyira ngende gusa kari mama w'abasangira ngende nta niso nafite numugregoregoregorego no kunyara nyara banze mishana kuri ariko akoza ko kwa kwishunyereza hano muze gukinya choice listen ama video na ama VN amuraza kwisanga kuri the choice muze kumwiyumva nyine hano iwanje gukoresha amagambo yo ntagukoresha amagambo akakaye ntukoresha amagambo y'ibiti Eric twumvikane none we yavuze gute yavuze gute nkeneye gukoresha amagambo ngo abana muri stade ukora manza unyumve twakinye muri stade manza unyumve gato manza nyihanganire Eric ndaguha umwanya uvuge ntukoresha amagambo y'uruterasoni ngo imiki ibyo bintu gerageza twumvikane hano ntukoresha urakari ntabwo nemi uhemerera gukoresha amagambo arimo amagambo koresha amagambo atarimo ibikoza soni gerageza unyumve thank you Godfa twita si yabana niyo mpamvu bashyiraho na prono mbabarira nkurewe amenshi urumva twita nango hano ari abana tudakoresha amagambo y'ibitera soni turi muri primaire se hano turi muri kindergarten ah niba ari ibyo rero mugene nzakuri yanjye niba ari utanye ku muting what the fuck ngo usabye kudakoresha amagambo y'ibitera soni biraza kumfasha wakomeza okay sha ko mvuga iki noneho nyine vuga ibyo uvuga ariko ntushyira amagambo y'ibitera soni yari amagambo y'ibitera soni navuze naya ngo imiki iyo miki ntiwari uvuze ntabwo ari ibyo ko atagize isoni zo kunyandagaza muri publike naramwihoreye inshuro zirenze eshatu guhera kwa gata guhera kwa kane anyurira mpaka tugeze ku wa mbere uravuze ngo ni umusangirangendo bivuze ko ari umutinganyi nicyo ushatse gusobanura aza kureba kuri the choice yo kwihariye se yo kwisiga wakomeza Eric ijambo ni ryawe komeza VN ziwe yivugira mutabanga wenda ngo ni screen runoze mwumbe na n'ubwo Zikine. Lorenzo muting amakine. Lorenzo twaguha umwanya uhagije. Eric Semuhungu araha. Umwanya ni uwa Semuhungu. Lorenzo ihangane. Eric komeza. Ya naho ubundi byo kwigira Rwanda nziza ukigira inshyomotsi ujye ugira aho shyomoka mutazamara ngo ndi Kigali ngo sinzaya mbaze usubiza ngiye umanika agatwicira wajya ku bantu gahagara ari wanje ngiye nanga umuntu ujye upfa kunyira kuko ni nkunange na muntu njya ninjira mu buzima wigeze ubona mvuga rimwe wigeze ubona kabiri mvuga gatatu wigeze ubona ndipiranga ku bintu byawe nabe prince wo mbonye bimaze kundenga sindaza gustripping wanyu suri na category nagufasha nkuko nafashaga abandi bantu bose nkuko nubunyitabaje nagufasha naho ibyo kubura umusangira ngendo uriwe pe uriwe ahubwo muve mu kabati mureke kujya musebya abandi bantu mwitwaza inuza ngo twatanye kuvuga na 2020 twatanye 2019 for your information birahari baraza kubikwereka muri nuza muri the choice tonde uraza kwicara wige kuko ngiyewe
iyo nyuriye inza nkumvitere site abantu bari kugira ngo ngwiki si yaje akabikotinga amagambo nari navuze ahubwo kutagira nisone wa mwana we by the way ngo nyinyi ndi muri immigration numvishe ngo uyu mwana ngo yigeze no gusaba ngo mbari yarashyomotse kuri minister sinzi minister yashyomotse ngo amusaba ngo bye none se umuntu udatinyuka minister ubonye ngeza umuntu utinyuka minister ninge yatinya eh rero reka nkubwire for information bihakwivanga mu kazi kanje naho ndabya nambaye ubusa naho ndaya gustripinga mu ruhame rw'abantu so winsebereza izina kugira unyambyisha abantu bitewe n'uko natakigufasha sibyo please twubahane put some respect on my name duruka the last chat twagiranye nge nawe wa mwana yari 2022 right so hashize imyaka ibiri we are not friends we are not dating nani nguri category yanje sha uyu twatanye kuvugana uri muri RC Musanze so wakoraga wakanawe so like literally abantu nkunda nan size zanje you cannot even you when mana yanje nani rwaza ku mwanya wa 200 mbabarira rero ufite inda nk'iya kasuku kuntu ngana niyo kankore body shaming ko nange wanyatatse unyiragira nango twakundana urabizi nawe kandi uri kuvuga ngo ntango ngo ntamuri umusangira ngendo none se Kadete wo muri Sweden uramusangira ngendo mwavuganaga ibiki ubeshya ngo nuko ngaza muri DM yawe none urangira abango ngo nagufashaga ngo abandi basanga abandi ba diaspora ngo bagufashaga nta soni wo wavuga ngo ngukunda ijwi ryanjye ngo mbabaro uvuge gutya ukariplyinga ku ma video ndi gutrekinga nambaye mini noza amakanzu kandi natangaje show kuri live ubu ngubu niwe ubonye ko nambaye n'imyenda isanzwe nibwo utangiye kunshimika nta soni ariko ubyo muri kuvugira Godfather kuraza kubyibonera kone nakize ko kuri machine ko bigaragara abo kuri the choice babiri codings ko abanyamakuru batandukanye bire wiwanje iyo mbwiraza kuza kuvuga iki please sinya nshirika isoni ariko iyo nshirika isoni ndakubwira please news ongere kunonagira wakanawe ahubwo ndi wowe nagenda nkasiba n'ibintu wanyanditseho naho ndi gutera ubwoba ariko uraza uhisiraza gukota pe ubu wacanye muri rutaraza kuzima urashyana kushivaho umvaho ujya kuri KNC ugira ute like literally nanga ibyo ari byiza ndakeka nkuruta nanga mfite imyaka 32 ufite ingawa na konti ko kutayifitiye bitranet abase ubu ngwa uyu hararatanie na babandi bangeje azaza kuba kimisagara ngo ubukene buramwishye ubu nawe ashora ko yaranwitse nuko natabyitayeho ubu se wagize ngo ibata kokomeza kuvuga igihe zina Lorenzo wayizanane kumumenya blo njewe rike se muhungu iyo nyatatse inyo naba nadafite ibyo twanicya cyatwagiranye uti ndayimira nkashaka makuru yawe kandi nkayazanya afite receipt guri nkazi kubeta mu mazo ubire bisi yose iri kukota na muntu kiri kuvugira kubera iki ubwa bwawe wakana umuntu hey today is my birthday please ndashaka mitsingi na mitsingi le hey today na Godfa itonderaza kuzibonera hano video na VN byose biri recorded si bino ndo kwitaka cyakugira uti ni utabibona hano Godfa uvuye turi kurimbwa naho ubundi ibintu byo gutondagira abantu hodone sindarangiza ibintu byo gutondagira abantu kuri mobile iba ku Godfa ibaze gufasha umuntu akanabyiyemerera sinzi mbaro wagiye kuri Twitter ngurebe wagiye ngurebe hano namwe yandikiye itonde nyisubiremo urebe bro byambabaje n'ukuri hodon ko nge mana nafashe n'abantu benshi narango bimwe mbamvyibuka yavuze ngo uwo Lorenzo nimba nyamoza yavuze ngo ariko si muri pandemic ya 2021 pandemic yatangiye 2021 cyangwa yatangiye march muri march 2020 yani se ariko se muri pandemic ya 2021 ninge mu trip wenyine se mu ngeri ya kandi ya kanyenyeri ukanda kanyenyeri no nkoreza umuntu amafaranga yari incuti aranvyemerera ati yari incuti yanjye ama tutorials za culinary mu bijyanye no guteka so yankandiraga kanyenyeri kandi cyane ari no kwitaka we ko namukandiraga kanyenyeri cyane ariko rero ko n'abanyarwanda twibagirwa vuba ubu ni urimo kunshumika sibyo gusa ati pandemic umuntu wese utaga yakinaga financial support mu mukande ho mugende kuri noza dash bonuza yiwe mu byirebe ni wa cotinza amagambo yuwitwa no brain ngakana ko ni agashya niho ya cotinza ibyo binavuga gutyo ngawe ibaze this hari umuntu wari usiko uyu muhungu nigeze mwese n'icyere cyatanu ibyo sibije ko ikintu yanyandagaje sinzi umuntu nigeze kumva ari osuarede sinzi n'uwo nigeze kumva ari kuvuga ngo ibintu se mpungu yaje ngakora akamushyira hanze ngo ntibyari bikwiye ngiye se katatsi ariko nawe siko nasoni mugira uwabivuze ngiye se katagize isoni zo kwicara kanyandagaza from Thursday to Monday
yu ukabona umuntu ukabumuzi uzi nibyawe ukore ukicara ugaceceka akakwandagaza muri in public noneho nicere mbirebe njengwe naganyihinda ejo ninge no guhostinga ahantu bansha amazi kubera buno bwana bwo usikuse byarabi ari kurabyo rabizi ahubwo ngende ashaka abantu badukurikene bangahe 2300 hafi 2400 ndindashaka bagusubije ku kazi ko hari umuntu wanyereje link ngo bagwaga nibarize bwana Cleophas Barore numwungirije standini sheja ni gute umugani wa kanunge muryano za murya Kenis abantu bigize nk'aba YouTuber Kateri bashimutse Kateri murayizi nimwe muri Mexico mwaje gushimuta radio Rwanda mu bivugiraho ubugoryi bwose bubonetse ariko Godfa wigeze wumva ikiganiro cy'aba bahungu mbere yuko n'umupira uba ibintu bavugaga usiko ariko ariyo bateye igihombo Kenis nubwo stade 2 ariko Kenis yagize abantu almost 20 bitabiriye ni almost hafi cya kabiri cya stade none se batavuga n'amagambo bakayavugira kuri radio y'igihugu kandi kurikirwa cyane radio ya Revatelza babivugiye kino gihombo se kiba cyarabaye bateye Kenis none bakitwaza ngo Nerike Semo ngiye nabyinye umupira wo kugezemo hagati cy'igihe nanarangiye kandi kuvina kwanjye naho bihuriye n'umupira wari uri kuba nibyo byabana avuga ira stade ni urusenye twari twagiyemo ira stade ni creche ira stade ni gardienne nta soni ira stade ni nzumbera ni nkako wa nzumbera byombi ni nzu yagenewe ibintu by'imyidagaduro entertainment so ibyo wivugishwa rero na muntu uzahetse umwana aje muri stade gusa wazuje uhetse umwana aje muri stade uje gukora iki hari umudamu wazahetse uruhinja aje muri stade umubyigano urimo umwana yahomeka nta soni ngabana ngo ngizwe ngo this place is not safe for the kids anymore wagira ngo ni urugo rwo kwasko cyangwa kwanyuko hari nuza hariya hari abayobozi batandukanye abantu wese mu nyumva ahantu twari tuje kubyinira hari abantu batandukanye abayobozi nango yabonira gukora ibitandukanye n'iki ngo se gusohoka stade wirigedegembye baza kuganiriza bakankumva dia bakagusohoka no kwiping na muntu nasagareye na muntu natutse na muntu nakubise ahubwo kuba hari cyo ari aho utarasohokera cyari byo utarabona bivuga ko abantu bose ari injije nkawe jijuka wibuke ni wakugiriye neza wakanawe utondagira abantu bose ubonye wigire nyirandabizi ngo umusesenguzi sehe ndagira ngo nuza Cleophas ni ukuri kw'Imana mu byubahiro byabo bwana Cleophas ndabizi muri kutwumva hano nuza honorable sheja Sandrine Sheja ni ukuri bakubita akanyafukunda kukura nango inuzu ufite ubwenge ufite n'ahantu ukora nango uri kwitwara gutyo kireke yawe uri mu YouTube ukora kuri YouTube dia uri gukora kuri radio y'igihugu ku misoro yacu tuba twatanze itware neza otherwise nzaza kuri radio Rwanda cyangwa televiziyo Rwanda nze gutanga my complaint kuko urimo kunkorera nuza harassment in the public urumva suzongire pe kandi nagusabye ngongere ngo subire cyaze wasiba ibintu wanyanditse wakana uko bizakugeza kuri murakoze ukira aha ngaha nyuma uti yanyata sinanye nagombaga kumwataka biriya bintu wakoze muri stade biremewe anyway abantu reka mbabwire mbere ko nakoze ibiki muri stade bitemewe ariko saka se sakumiro ngo Godfa ari ama video yukoza soni hari ubusa nambaye abantu baraza kwitanga aho na ubutegetsi bwari buhari hari police hari inzego zose libo all those Lorenzo aravuga ko atanze igitekerezo nk'umutura busanzwe ntabwo wifata nko gutangira igitekerezo abantu mwakomeje kunsaba murebe maze kubitwitinga mbishyizeho ni mugende mu birebe byose mbishyizeho biteye ubwoba ngibyo mbirambitseho Eric ntabwo wowe ubifata nko gutangira igitekerezo ese nibyo hari ikindi kibyihisha inyuma hari ukundi hari indi mpamvu ibiri inyuma nta kwari kukwibasira kuko hari ibindi mutumvikanyeho uti nuko wamwimye urukundo ubona birenze kuba we yaratanze igitekerezo nk'umunyarwanda cyangwa nk'umwe mube ugomba kuba ababyeyi cyangwa umunyamakuru ubona hari ikindi kibyihisha inyuma kitari icyo buse erega Godfa wewe hari ibyo utabonye maybe noza kubibona neza nibwo uraza kubyajinga anyway kanze nkamwe nkoresheje video hari Vivienne video y'iminota 4 ya chat record at least wenda uraza gusobanura ibyo tuganira aha cyangwa se hagiye gushyira kuko at the end of the day nari nanakwandikiye yirebe yime
kugira ngo dushyireho umucyo kuko ibintu birakwiye kuko ku ruhande rumwe turashaka kugira ngo hajyeho umucyo kandi ibintu aza gukunda bize kurangirira hamwe akabyaramwe ndaza mfite icyifuzo ndi buze kubasaba hari n'icyo n'abafana babafana bifuza kubasaba yamurabitse cyangwa nabyo wabonye arahari turaza kukimubaza mu kanya so for your information ndi umunyarwanda ejwe kujya muri stade ndi umuntu nk'abandi uburenganzira afite nibwo nanjye mfite kandi afite urwango umwana afite urwango I think no kwenda nahagaritse nayo amafaranga namuhaga akaba iyo mpamvu avuga utunugambo twose hari inzego z'umutekano zitandukanye zizi ndabagaruka ku by'urukundo gatoya uvuga yakubwiye urese hari indangagaciro za ndi umunyarwanda hari abantu benshi batandukanye inzego nyinshi zitandukanye hari abantu bakuru hari abashinzwe umutekano muri stade ibyabaga byose byari barabirebaga si ibintu byaberaga mu ntuza mu bwihisho zivuga ngo twarinyegije twari turi ahantu abanyamakuru abahanzi abake abapolisi abantu bari bose muri ko nyumva neza ndimo ndakumva gatanu ku kandi ndi kubona bari kumagiriramo so na kuntu rero wari ukora ibihabanye n'umuco ngo nimaze bakuganirize cyangwa baguhe warning cyangwa wabonye ibyo wakoze ntibisebye igihugu ngo ubundi ngo hasigare gutyo please tugire imyumvire igendera ku mategeko so ibyo kuvuga rero ngo ukuntu nabyinnye ngo hariya Godfa akazi kanjye sinzi imbaruka akazi kanjye ni ama event host right nda hosting ama event ndi umu entertainer ama dancer ama chef mfite ibintu byinshi nkora ama entrepreneur so niba akazi kanjye kanunze kuri uyu munsi wa none Kigali ari uguhosting ama event wenda no kuba mfite n'andi mazu wenda nyinjiriza amafaranga ku ruhande umuntu akaza ahagusebya kuriya nese notaza ngo wivuganire ninde uzaza kureba umuntu ariho gusebya gutyo muri public so yarakosheje kabisa ibyo ntabwo byari bikwiye ok wamaze kunyoherereza ndategereje Lorenzo thank you Semungu Lorenzo ibi ngira ngo urabyumvishe uti hari ibizibiti nyuma y'uko umuntu akwimye urukundo nyuma yuko hari n'ibindi bizibiti biva ku mutinganyi ngira ngo nibukoresheje ijambo basangira erega Godfather abantu bari kuri space batwara nk'abana ntabwo ari abana byari byose ibintu Semuhungu avuga barabyumva barabisesengura Semuhungu ntabwo yaba afite ikintu cyanjye musaba urukundo nicyo yakabe yahereyeho yerekanye so Semuhungu njyewe muri mu mpera ngira ngo za 2019 nibwo nari ntangiye gukora ntangiye no kwibana ntabwo nari nzi nyine donc kwibana ibintu byo gutekana ibiki byose kandi urumva nk'umudebita mu buzima bwo kwibana nari nkeneye knowledge Semuhungu icyo gihe ntabwo yapostingaga ibintu by'ubutinganyi ariko Semuhungu icyo gihe ibintu baretse gato Godfather muting yo mikoro ntabwo nyamvuga nanjye bari kumvugiramo sinyamvugira mu bantu nanjye sibyo kubahana kuri stage Semuhungu yapostingaga ibintu bijyanye donc ari guteka yitaga ngo ni chef Eric kiranga abantu bamukurikiranaga kuri Instagram barabizi yitaga ngo ni chef Eric chef y'igikoni nyine murabyumva yakunda gupostinga kuri Instagram kuri story utu video twinshi arimo kwigisha uburyo bateka mastew ibintu byinshi umuntu wari umudebita ntangiye kwibana ndamubwirana rero ujye unyigisha ujye umpa amatitorial unyigishe gukoresha ibintu by'ibirungo bye nitekera ko namukoze ingira buriya naho ngaho twamenyaniye none ya postinga video nkamubaza munabirebye donc chat niba zishyize hanze zose ibintu byose namubazaga nasubizaga stories yashyizeho ama video kamubaza nise ni gute umuntu ashobora guteka inyama zikoroha bazitetse umwanya muto ku ipano ibintu nk'ibyo ngibyo kurumva na mwaminiya nyine mbona bikora neza cyane kuko nibyo nari nkeneye iyo knowledge twagiranye iyo relationship yo ku donc yo yari nka mentor mu bintu bijyanye donc n'igikoni kandi byaramfashaga pe kuko nabikoraga sometimes nana mubaza noneho 2000 na
2020 haza pandemic icyo kintu nyine cyo gufasha ngende umuntu uri honete ntago njya makana ikintu cyabaye kandi ntekereza ko ari kize ndana bya pressure vraiment kuko muri pandemic mu gihe cyaguma mu rugo no mu gihe cya covid muri rusange abantu ntabwo abantu twagiraga icyo gukora finance zari zimeze nabi yatangaga amafaranga yahaga abantu amafaranga donc ayibona za hano za twitter y'icyo gihe atanga amafaranga ahubwira se ngiye nange nka menta wanje wankandi yakanyenyeri arakankandira urabyumva vraiment ndabya apprecier umuntu wese covid yakubise kiriya gihe wari ufite umuntu wamuha support yari musabye kandi yari imuha ibyo I appreciate that a lot ntabwo na ninjye wabyivugiye ntabwo nabi byarabaye kandi ikintu cyiza which that I appreciate so ikintu rero azanamo cyo kuvuga ngo na ukintu twapfuye ngo cyatumye nandika biriya ngo nuko ngo namusabye urukundo araro nyima abantu bose se muhungu mujya mubona naho ngo kuri X iteka ryose umuntu amubwatatse sebe nange itavuga ngo nawe uri umutinganye ngo nawe uri umusangiranye ndo buge ni donc niyo turufa koresha kugira ngo message ko rafite bandera kuri TV the choice Godfather nawe uje moderating ibintu neza. Iyo umuntu ari kuvuga mutinga mikoro yanjye, mutinga mikoro z'abandi. Sibyo. Ubwo ibyo nshaka kuvuga birangire. Hano nago turi mu rugo. Nago turi mu ihangane. Go ahead Lorenzo. Se muhungu. Urebye message ari kwerekana ni mu bicunga neza murabona ari reply nakoraga kuri story. Story rero murabona ko nasaga nuvuga nisubiza story urumva inspiring yabagashizeho video ari guteka nkavuga nti yamini ni sawa cyane ngakubitaho udutima yakubitaho video ari nk'umukobwa mwiza postinze nkavuga nti lovely nkavuga lindas twatuntu nkunda kwivugira donc urumva umuntu mubanye neza you appreciate him urumva icyo kintu avuga ngo namusabye urukundo ubwo we ni nkaho hari voice note yajyaga murabona mo voice note muri ibyo narimo kwerekana voice note yoherezaga once view once yakona ntakundaga donc kwinjira muri ibyo bintu ntabwo na igihe cyose twandikanaga ntabwo nigeze mu harasinga ngo umutinganyuri iki ni ibintu nirinda ntago njya mbikora ko nago njya mvangura wowe niwe wakoze osoke uri kubyumva gen kandika guy ndageza ko muri kunyumva we hari message iri clear na postinze nawe ay postinze ahubwo yana ay postinze mubwira ta not gay I'm a gentleman musubizaga voice note ziri view once ari urukundo yoshya ndahumbwira nizo nzira sinzi genderamo ngende mu gentleman na appreciating ibintu ukora muri iyo message mayibona I appreciate what you're doing. Byiza umuntu yakwigiraho sizwe byo guteka n'ibiki byose yakoraga ibintu byinshi gu cleaninga ama backyards ama jardin n'utuntu twinshi yakoraga vraiment ubona rutuntu twiza kandi aba celebrities benshi barabikora so when you were wakoze icyo kintu ubwo mucamutsa na ubwira nti désormais I'm not gay nubwo nanditse na mwandika gay ubwo I'm a gentleman your message iragaragara iri clear so we rero akona gaturufu ke nakantu ko ku ruhande ashobora gukora kugira ngo ku disgracing mugiye mwagiranye misunderstanding kuko yavuze duheruka kwandikirana muri 2022 kuko ngira ngo hari nimenya n'icyo gihe herukira kuri Instagram yisuko yigeze kuva igihe kirekire sinzi ikintu byenda cyabaye ariko ntabwo kuvuga ngo nangura voice note namwandikira gase nizi ni voice notes za appreciation niba nyeretse ayerekanye akantu keza kuri nuza nkavuga ni wow hari utuntu yakundaga gupostinga arimo guteka avuga ati akati imbuta rya utamerona avuga ati wotana wowe utuntu nkutwo avuga ati yamiyami utuntu nkutwo agashyira kuri story nka muri prying yari umuntu wanjye ufite yari umuntu uri close uko yanyerekaga amatutorial menshi hari n'izindi voice note kano kanya ngena nabumvisha yandika donc namwohererezaga nkubwira nti ibintu uko bimeze gutya inyama baziteka gute birungo bikoresha gute n'ibyo bintu izo chat twagiranaga niba afite ikintu nigeze mwambwira ngo se muhungu ndagukunda whatever ntekereza ko nk'umuntu undakariye kandi murabizi ko atajya heza siricyo watatse inyungu ze
tekereza ko ibyo ni ibintu yakabaye yakabaye yagaragaje byo kuri the choice nyine ni izi video nini donc ni screen record za chats recordings arimo kugenda hereza aba YouTubers ariko ntekereza ko njyewe muri conscience yanjye sinjya nandikirana n'umuntu ikintu tasubiramo niba afite na video yanjye ya news rwose n'uburenganzira bwe I posting pe ariko naye ku mutima warabizi ko iyo conversation arabizi ko rwose arabizi ko hari levels n'umuntu warumeze neza ubona kuri imbere wamwigira utuntu twinshi ni ufite ni replies nakoraga kuri stories zo kuri Instagram kandi umuntu wese ufite abantu baziranye bafite ibyo badiringa nanje twadiringa nagiye n'ubyigikona ngisha guteka banamuzi barabizi cyo giye yabyigishaga abantu barabizi byitwa Chef Eric barabizi hari n'ibintu yagura muri supermarket nyagura ibikoresho byo mu nzu kabanza kuri kumurebera ibintu yakoresheje umuntu utangiye kwibana bwa mbere so tekereza ko rero icyo of course ntago yagikura ku mihanda ariko ni ikintu kiri clear and obvious chat zose twagiranye ndazemera ariko ushobora kureba muri izo chat yerekana ukabona impamvu harimo presque chat zanjye gusa ize zitarimo nuko nari replyingaga kuri stories ntabwo ari conversation twagiranaga ndazifite ngiye kuzishyira hanze yego zishyira hanze ni abanyarwanda kazi ibyo ndebeshura amaso yanjye yakine rwose yakine yakine hano arabasesengutira atesengura ngiye kwa ramajwi ufite ugiye kudukinira ya uri kumwereka ariko abanyarwanda kazi baso aki aya izi chati lore urunurukundo muri izi message urunurukundo ukunda umuntu bisanzwe w'umutekano uruhe murakoze kanyamanike reka bishireho komeza bishireho rwo ari kwigira Rwanda nzima akintu ugeze mwandikira cyangwa avugana nawe ntibuka cyangwa se ntazi na kimwe kuko chat zo kuri Instagram iyo utahinduye account ntizijya zivaho kuba ku mumera za 2019 chat zose twagiranye zirahari kandi uzirebye ukazi kurikira neza chronology kuma urabona ko conversation nyinshi twagiranaga ni igikoni ibintu wabonaga ibintu wabonaga kuri za kuri story uri baza kuri story habaga hari iki habaga postings aba babes abakobwa babaga bamusuye barimo kuryoshya yagiraga abakobwa beza menshi cyane posting nubwo wenda ntacyo bamazaga ariko yarabagiraga kavuga ni wow kavuga nice na kwereka ikintu nibura nigeze mwandikira cyambwira mumbwira nti se muhungu you know I love you so much ibintu nkibyo like nabikwereke nabidarape kubonekereza ko abifite ntabwo yaheza pe ntabwo yaheza kandi aramutse abifite hari nabandi bage baba babifite kuko umuntu agatereta abantu ahantu hamwe iyo utereta umukobwa utereta n'undi bakora koalisiyo bakabizana byose bakabiterateranya sibyo so nta birenze bikine rwose ibintu yagwaye bikine nanjye ndafite regi wanjye ndafite ko chat nazijyamo nanjye Godfather wigeze kunshaka nagushatse ariko gato yareka Lorenzo bavuga ndaje reka byose mbimanike ho uretse gato Godfather niyo video ya VN ya imata itanu wayibonye nda yinyoherereze ndaje nyirebe na kanyeri ko muri covid ka support muri pandemic yarameze neza shopping aryohe wameze neza mu Rwanda abantu batari bifitiye nakazi ubwo muri kudukanda itsoke kuba yarakanza kanyeri kandi I appreciate it sinange gusa abantu benshi kuri Twitter icyo giye bakandira kanyeri bakana bidarapa bavuga bati bana mushimira vrema ni ikintu kizakorana ariko ibyo ntago bivusobanuye ko ntago bisobanuye ko mbo ikintu kitari Lorenzo kira abantu benshi nta kivuga ntabwo ushoboka Lorenzo yo yes kuva uhibereye ukabuzi ko video mwahanye nta kibazo kirimo ukabubyemera ko zijyaho nta kibazo gihari nta video twahanye na ama voice notes na amajwi iyo video wose ni 5 yahaye Godfather ni screen record ya recordings ari ku recording a chat okay. Ni screen record ya recording nze nagari video y'impisi. Nta video. Ikintu cya media twaba twara uyuroheranyije turi tuganira bwa mbere yigeze kumbwira ngo yigeze kumbaza ngo urinde turimo turaganira twamaye amafoto nka tukamenyana ndamwoherereza mwe namwe je amafoto ndi muri studio ndi mu kazi
byo kumenyana nta media twigeze dusharinga ibindi yanyorezaga ni ibintu n'amafoto yo mu bikoni y'ibirungu avuga ati ni iki kigikora ibi gikora ibi si byo se ibindi bwo nyine byafite hanyuma ikindi Lorenzo utekereza ko umuntu wigeze kukukandira akanyenyeri byoroshye kuba ufatiye ambere ukanenga igikorwa yakoreye kuri stade ntabwo nafashe ya mbere se muhungu ari ibintu byinshi byamubayeho kandi ntabwo mwigeze mubimbonamo ava muri Amerika abantu benshi bamukoze ibiganiro najye mfite YouTube ava muri Amerika za mu Rwanda abantu benshi bamukoze ibiganiro baramusebya ngo araje akene narayibonaga ntabwo nigeze mukora ikiganiro ngo musebye se muhungu igihe byavugaga ngo yafunzwe ntabwo nigeze mukora ikiganiro ngo musebye se nigeze nza kumusebya kuri social media yavuze ngo nta kintu na kimwe kiri personal nigeze mwataka kuvuga ngo ndi ungrateful ndengera ariko hari ibintu biruta ibindi nk'umuturage uri responsible ntabwo nshobora kubona ikintu cya indecency nk'uko na Kenis yabonye ikintu cya indecency cya Moses akagikomantaho akagitanga opinion nanjye nuko nabijyanye nanjye ni donc niyo cadre nabikozemo kandi nje ntabwo nigeze mwataka mu buryo buri personal ntabwo nigeze mvuga ngo nzatwika ngo ibintu bye ntabwo nigeze mvuga ngo nzamukorera ibi icyo navuze nubwo nigeze mvuga ni se muhungu acibwa agirwa igicibwa oya so niyajya muri stade ntakore biriya bintu nta kibazo ngiye nari kuba mfite eda yari n'igihe batangaje ko azajya muri stade no kuri radio Rwanda nigeze mbikoraho commentaire mbi ariko maze kubona zira video sina video umuntu ajya hasi down chini akubita ikibuno agira uti nabonye ari ibintu biri indecent umuntu ujya muri stade kenshi nzi environment yawe ukuntu bimeze nabaye concerned so ari ibintu biri personal ibyo urumva ko hari levels za responsibilities uranyumva umutima nama wawe warakorohereje kugira ngo ubinenge kandi yarigeze kugutabara mu bihe byari bikomeye umutima nama wanjye ntabwo wanyorohereje kugira ngo mbinenge ni ibintu nakonsideye kuko iyo njya kubinenga nari gutangira kubinenga kuko nari mbizi icyazakora muri stade nari nyizi ko icyo akora ni ukumansura nyine ntabwo natangiye kumwataka bakimwanonsa bivuze ngo chat nazishyizeho izi chat zigiye ngiye gufata umuntu azinsomere ninde muntu hano usoma iki ninde muntu usoma ikinyarwanda neza ninde muntu hano usoma iki oswaki era kuyambere umva Godfather ndagusaba uruhushya rwo kutazisoma kuko ahantu ndi hari akazi ki ninde muntu shakundi nge ndajya mvuga amasengo na make muting okay reka maze ndebe undi muntu hano kabano ntuhari ndahari fata deba WhatsApp yawe noneho era kuyambere tugiye guca amazi imwe turavanga ibintu tushyize ku murongo rega Oya muzi some muzi cyo kwa Rwanda nabonye neko mu byo abantu bijya kubera. Ndabizi wanje ariko reka tuzisome kabano. Abdul urahari? Kanza no munyamakuru ufite ikarita. Yeza no munyamakuru. Abdul urahari? Abdul Nyirimana urahari? Cyangwa nkumanuri. Fungura mic yawe. Manoka. Noka. Ego kurira izuba koko kabano reba WhatsApp yawe okay na sinzi ko ndibashe gusoma umunyamakuru ariko dore muri bangu banje uretse gato ntabwo biraza ariko se ndarushwa nike Eric ntuhari Eric wi nge ndahari hera kuri iyo message ya mbere nsomera izo message n'uri ne wazandikirwaga kuyambere urakoze cyane usuru kuzisoma okay nangire angira harawe yanditse ku December ku itariki 2019 oh wow thank you so much my dearest I like you wende sumu hongo ubwire ndingo oh wow thank you so much my dearest no udufashe uzisome nkuko zanditse ntuzikire no kare do listen literally Godfather leba kuri nusa Eric uwe leba kuri hano wanditse mu nyagase ni mwira maso aha mbere yanditse Eric uwe usoki nako Godfather ni se mungu uri kuzisoma oya none se ibintu byose yavuze hano ko yabeshye ndakwishana
uragira ngo ari usoma message ziri muri chat okay gore kazeza ruri mu yazitanze te wowe wazikomye wowe wazikomye se muzi gusoma arangije rongira ngo again thank you Eric mwese urumba yazikomye urumba yazikomye urumba yazikomye Thank you. Banyarwanda kazi nibura ahangaha reka tubagire ku isi yamaze kuba digital single connect ni imwe muri platform cyangwa muri application iri international ikorerwa n'abanyamahanga ni application yakozwe n'abazungu ariko abafatanyije n'umwe mu banyarwanda kazi bagiye hanze bagezeyo babona ko mu byukuri bagomba gukora ikintu gifite umumaro nari ndirimo nakundaga kumva abantu bavuga ngo ni gute muri Afurika nta muntu ushobora gukora n'uruganda rukora ibikwasi uyu mubyeyi cyangwa uyu mumama n'umwe mu bantu bahagurutse aravuga ati ngomba gukora ikintu gifite agaciro arahaguruka akora application yamutwaye amafaranga atari munsi y'$50 by'amadolari bubaka application aya masaha ushobora gusanga kuri Apple Store muri Play Store bayita Single Connect iyi Single Connect wowe uragenda ugafungura nkuko udownloadinga application yose yindi isanzwe nkuko udownloadinga WhatsApp cyangwa na Exchange turi gukoresha ni kudownloadinga Single Connect warangiza ugashyiramo amazina yawe ubundi ukagenda ugahurira n'abantu muhuje imyemerere muhuje imico mukaganira mugahuza urugwiro mukinje muri relationship hajya abantu bifuza gushaka abakunzi ariko mu buryo buri official ntabwo ari tinda santo gusambanira no n'ahantu hahurira abantu b'abanyabwenge hahurira abantu bafite makariya zabo bakahurira ni nk'uruganiriro aho ushobora kumenyana n'abantu iyo mukajya muri relationship bahita Singles Connect 2022 nkuko muri kureba hejuru ugende uyi downloading urayisakaza handi noneho abantu binjire muri relationship iyi ngiyi nimwe muri platform ziri official zemewe n'amategeko yakozwe n'abantu batuye muri Canada harimo umunyarwanda kazi mu byukuri w'umuhanga wakoze ikintu kimuvunye ariko aravuga ngo reka nyisakaze no mu banyarwanda binjire ku isoko ry'urukundo ku isi hose ngiyewe iyi application nyita nk'umuranga mu kinyarwanda ni mugende mu downloading Single Connect hanyuma ibindi muzaza kunshimira nyuma n'uyi downloadinga baragusaba gushyiramo nimero yawe ubikore baragusaba gushyiramo amazina yawe ya nyayo ubikore hanyuma udownloading Single Connect Singles Connect ni imwe muri platform ifite ubuziranenge kandi ifite intego yuko ushobora kwinjira muri relationship kandi nzima ifite umucyo aba bantu ntibarangirira aho ngaho bafite n'ukuntu bagira abantu inama iyo relationship imeze nabi bafite abakansara babyize mu ishuri apana abapapira ku buryo ugenda hari uburyo muganira hanyuma ni tapi utangira uganira n'umuntu bikagera igihe mugahamagarana bakagera mukazahamagarana kuri video call iyo mwakundanye cyangwa mwumvishe bikwiye ni mugane Single Connect mu downloading hanyuma noneho mwinjiye mu relationship afite intego afite umucyo mukora imiryango ndabashimiye cyane Wilso wamaze kubona izo tweet nashyizeho hejuru rekanze ngo tweet muri ntuzo sinzi impamvu ubwo you don't follow me so rekanze manze nzishyire hano ese zikoze zivuyeho rekanze nzishyire hejuru rekanze nongere nzishyireho no account yawe iri private no you have to follow me abantu se batamfollow ya mayi nkaze ko ndebintu byose bigiye hanze ko ndeba buri muntu ariko ko ndeba narorenza azanye ibyo turashize rekanze nkwereke uko mbigenza rekanze ngarure nzishyireho ubundi oya ariko kuri dashboard ntago zamaze kugeraho nta kintu muri kuri dashboard banyarwanda kazi ariko nsaba abantu you have to follow me kugira ngo yirebe wamaze kuyibona buri so yamaze kugeraho ariko let me show you kugira ngo byoroshye reba muri DM kanziguhe copy Lorenzo yagarutse reba muri DM naziguhaye
wayibonye noneho uraje usoma ugiende winjye no muri comment urebe uko zikurikirana wazibonye nazibonye twagihera ku ya mbere uretse kosha ko nacyo twumva niko ye ntabwo atangira banza banza ugire ntuza ntago ndi kubasha kwinjiramo banza urebe muri inbox yende kwibona kuri dashboard Sniper urahari zamuka sa requesting a mic. Sniper ingwano gato. Godfare ba inbox, ruleba inbox kwanza. Okay abantu mu muting mic zanyu ndabasabye yohereze uri so ndimo gucekinga abantu namaze kuyishyiraho ndaje na accepting request zanyu kugira ngo mwisomere muhamaso okay anatanda bitarakunda Chrissy zamuka Chrissy umuyahudi uri he zamuka no gatoya sha Sniper urahari? Yes, ndahari. Wabashe kuzibona? Nazibonye screenshot. Era ku ya mbere. Ya mbere. Ongera ijwi. Ongera ijwi. Okay. Ya mbere. Lorenzo hari tariki 9 z'ukwa 9 z'ukwa 12 2019. Keku team very nice. Oh wow. Thank you so much, my dearest. I like you. Again, thank you, Eric. Hey, can I have your WhatsApp number, please? Oni Lorenzo? Yes. Prashisi. Nitivuganagus. Tobinshoti chane. Yoni message ni screenshot ya mbere. Ego. Screenshot ya kabiri Lorenzo na node. Ese wanje. Live kurebera USA ese oni ese waje live kurebera USA nice one oh yeah wait yo message arimo ereri imyandikire yari ya postinze video arimo donko kwerekana neighborhood arimo gutembera ndamubwira ngo waje live nkirebera USA donko okay. Kwa kundi agenda gahereka abantu mu buryo atembereye. Reka. Na donko no dukosa twimyandikire turimo baza kugenda bibona. Reka komeze. Okay. Hasi. Mhm. Nomwe uti nice one. Message yanyuma wanditse uranika ngo one of. Bose bizagurabona ko ntazirimo. Urabona ko ntazirimo zose yarazdeleting. Dore, Lorenzo genda gakiburitse gato. Yes, yanyuma kuri screenshot wanditse ngo one of little pictures I've ever seen. You have screenshot ya kabiri. Screenshot ya gatatu. Lorenzo nanone. Nakoze kuri RBA Musanze ariko ubu niga muri kaminuza y'u Rwanda niga day. Ntabwo nkijya kuri radio nandikira media house ya Nyilunga Limited yitwa. Ano message garukiye message ya nyuma hano Semungu yarasubije ati I see then message ya nyuma randika ngo hi wanyimye number yawe ese ubu wanyirebeye nkanya nirebera stats zawe screenshot ya nyuma one of the little picture I have ever seen
it's really shaming. Lindas. Wow. Ako kajwi ni sawa cyane, I like it. Ngo uzaturye. Ke kutim. Very nice. Nizo message nabonye hano kuri screenshot yawe. Nanga zirangiye man, nanga comment. Yes, comment. Harizi zikurikiye. Lorenzo. Ese waje live kurebera USA, nice one. Izinazisomye wazi deprecating hasi, kakomeza hasi tena hey. Ni nayisomye yo gusoma. Okay. Hi. Wanyimye namba yawe, ese ubu wayi nyihereye kajya nirebera stati zawe, uyu muntu ninde? Mwahuzwaga niki? Your loved one? Yari iki cyawe? That nigga's English is fucking fantastic. Ariko aho ngaho wait, aho ngaho namaza ngo umuntu ninde yari ya postinze ifoto y'umugabo. Aho ngaho niho namenye ko ari umugay. Ibintu byose twavuganaga mbere ntabwo nari mbizi. Yari ya postinze umugabo ari kuvuga ngo my loved one n'ibiki ntazi byari byo. Nibwo namaza ngo uyu muntu ninde? Ariko babeshya, muraza kubibona kuri The Choice, ariko mwagiye kuri The Choice ko muraza kuba bigaragaza. Ariko se mungu nawe uvuga nk'umuntu, uvuga nk'umuntu ufite ubwenge. Lorenzo munyemerere umuntu uri gusoma some. Yari kuri prank, ndi gutwekinga avuga ko yabikunze, areke kubabeshya. Genda gaceze, ntabwo nigeze mbikunda gutwekinga. Ni izina ry'imana mu murabibona. Lorenzo bityo bike. Genda wewe. Lorenzo bityo bike. Genda sanga siza size zanje. Lorenzo mute your mic, Eric mute your mic. Okay, komeza nani? Snipe. Fungura mic yawe. Aite urafunze. Okay. Ese wakongeye ijwi kumeze nk'umuntu. Eh, ndikuvuga ma, n'est-ce que yawe? Nyaruka komeza. Okay. Ndarengeze kuri Danny's English is fucking fantastic. Then ariko you are physically fit, bitch. Komeza. Okay, screenshot kuri kiyeho gusa tubi inshuti cyane. Turashize. Uziko yakumvise agaseka ha ha ha. Ako kajwi karandyohera. Wavamo umushyushya rugamba mwiza. Va kuri ba Filipita batagira ijwi. Nyohereza ka VN uvuga ngo Mayweather in the house. Mayweather uko yarankunzwe ari ndenya kugiryanje. Bagenda muturage. Wowe suri Mayweather icyo giye wari wagiye muri Icyo gihe muri konseri yarimo muri show irimo Mayweather, niwe nakubazaga ati urimo uravuga ngo Mayweather in the house. Biri lit. Lorenzo mwihangane gato. Sawa. Okay. Lorenzo hano hari ama screenshot y'amafoto y'intebe z'umuhondo. Hano biranditse ngo aga Lorenzo Africa sans sida. I shared you one dear. Ayo ni amafoto yanjye yari yansabye ni ifoto nari nagiye muri yo. Ariko Godfather baretse gato. Ibintu udasobanukiye Suleiman uramenya gute? Ayo ni amafoto yari yansabye ngo mama. Fata umwanya. You take your time. Ihangane badusomere. Komeza. Sawa, it's okay. It's all right. Okay. Ya nyuma yo nta magambo ari ni screenshot ari muri studio ya RBA, I guess. Amwoherereje ifoto yego, komeza. So ikurikiyeho ni Mayweather in the house, Moneyman in the house, kumwe nyine uba wahiye. Haha. Wow. I can't wait, Lolo. Mayweather, I can't wait, Lolo, nyine Lolo ya ndi Lolo. Okay. Nangize ngo ni Lolo ya mwise bubu. Okomeza. Mayweather in the house, nako kajukaha. Oh yeah. Hachuzaba, never worry. You are becoming iconic despite some polemics. Ariko ntabwo nkunda gupostinga cyane. But I have some few pictures here. Ahita mwohereza ifoto itagaragara hano hasi, sinzi ngo ni iki. Ntabigaragara iyi ngiyi.
kankomeze kuri kiyo nta yindi kuri kiyo izo hasi sasa we like you guys, keep entertaining us, but I'm not a gay, I'm a gentleman. We just follow your daily update, Cox. You are celebrities and you have much to share with us. Keep the good work. Good day, Eric. Twek twek. Haha, nibyo ngibyo ndikubona. Ndumva arizo ngizo zirimo nta zindi mbona hasi muri comment. Uriya se komeza oya manuka muri comment zirimo. Godfather nta zirimo. Murebe namwe nta zindi zirimo kabisa. Seriese? Yeah. Yeah, imwe ya nyuma nyine ni mwirimo bari twerk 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 sinzi ngo ni cyose banwe. Ya yari playing around ndi kubyina nyende gutwerking urakoze yakundaga. Yo ya nyuma rero. Na indi mbo. Godfather. Banyarwanda kazi ego. Okay, komereza muri yotoni nziza nakuvangira ahangaha nyuma yo kumva abasangirangiro cyuke abasangirangiro nubwo Erika aje ashaka gufata rino zina karishimuta nyuma yuko mushimuse izina kwanda mukarigira ry'abatinganyi mugashaka no gutwara ry'abasangira ubundi abasangirangendo n'abantu basangiye kabisi n'agahiye urumva abangaba bari abasangirangendo ubu tuvugana bakaba bari kwamburana amakabutura imbutura reka tubigenze dutya mu yandi magambo Lorenzo yego uwari inshuti yawe cyangwa umuntu mwaganiraga wa appreciatinga ibyo akora aya masaha mukaba mubona ibi bintu ahantu bigeze ari ukujuguranyanya imijugujugu utekereza ko bidakwiye ko bishobora guhagararira ahangaha mugakomeza umubano mwari mufitanye hatabaye ko kwandagazanya hari cyo babitwanye umva icyo mbitekerezaho ngira ngo chat mubonye ntabwo nigeze nahantu na hamwe ntukase muhungu cyangwa mubwira nabi sibyo ahantu nigeze ngira nayo ikibazo ngo mubwire nabi mutuke urumva yari namufataga like nk'umu arantu mwumvaga najyaga mwihanganisha arimo aramuninga his loved one mugabo we ahantu yabaga yapostinze ya deprimye abantu barimo kumutuka cyagiye abantu bavuga ngo yafashe abantu ku ngufu yagize ute nkwabonye namwihanganisha nkavuga nti ewa nakomera ibintu bizarangira kubera ko nyine hari ibintu yamfashaga kamemo ibintu byo kuntitoringa ibintu byo guteka n'ibiki byose nakundaga nyine videos zize arimo gutembera ya traveling ze yerekana utuntu ngari prime so message musomye urebya hafi ya zose ni izanje izize ntabwo zirimo ntekeza ko nta na issue iri muri messages twandikiranye n'abantu bafite ubwenge murabibona donc nta issue irimo donc yaba yaraduteranyije sinonime yuko ubundi nta kibazo mfitanye nawe sibyo nta kibazo mfitanye nawe vraiment nta na kimwe mu buryo buri person nza abantu benshi baba gay banabyemera nza abantu benshi baba lesbian banabyemera sinzi niba ari umuntu wigeze ubona arimo gutuka ngo ni umugay ngo ni umulesbian ibyo sinjya mbigira so ikintu cya mbere rero semuhungu kuba narabaye concerned kubera amavideo ntishimiye nabonye muri stade okay kudefanda ko ntacyo atwaye nawe ni uburenganzira bwe kuko hagati yanjye nawe ntaregirateri urimo uburenganzira bwe kuvuga ko amavideo ntacyo atwaye bukaba n'ubwanjye kuvuga ko njye mbona ko hari icyo atwaye so tekereza ko aho hagati twahahurira ikintu cyo kuvuga ngo namwatse urukundo ngo nini no buryo donc bwo kunsebya haratekereza ko ndi weak biri bumbabaze kandi impamvu atekereza ko biri bumbabaze effectivement nuko azi ko hari umugeye nuko azi ko ndi straight tekereza ko koko iyo mba naramwatse urukundo ndi umugeye ntabwo akaba ari kubikoresha against me ko ntabwo agatekereza ko bya nk'ubu umukobwa ntabwo afata umuhungu wa muterese ngo avuge ngo reka ngaragaze ngo amachatting urukuntereta no way
cyo ntago byashoboka kuko nta urumva deja ni kintu kiri normal ndamutse naramusabye ngo dukundane ari umugabo nange ndiwe ahubwo abikoreshe against me kuko deja naba ndiwe naba ndumwe muri bo so arabizi neza ko atari byo anabaye n'imfura ya yaza hana akavuga ngo ntabwo ari byo rwose Lorenzo sinigeze mutereta kwaro kumubabaza mwishyura kubera ko nawe yampostinze ankorera amvugaho nabi avuga ko ibintu nakoreye muri stade atari byo aho nti abantu donc babahurira hagati bakagwa muri agreement yakomeje ko insista ngo opinion natanze ngo nyisibe impamvu ariko ngo nyisibe nuko nyina yabona ko iri nuko abona ko iri sensitive kandi abona reaction irekereho bro irekereho uri guseba nine si wowe yo baboretse gato baboretse gato bakumyuting mvuge so ndaza no kuyisiba petetere kuko nubundi abona bibwiraga ntekereza ko bimazeho iminsi nta nubwo bigomba kuba iteka ryose abantu barayibonye igitekerezo cyanje no kuwundi muntu niyo yaba atari umuge rega nta nubwo ari ikibazo cy'uko ari umuge n'undi muntu umukobwa agiye agakora ibintu nka biriya sex simulation ako Godfather rero Godfather na ya hosting se muhungu reka avuke noneho uze kugaruka reacting amaze kuvuga iyo hosting urimo guhuza abantu nanye ndagenda mukanye urimo guhuza abantu babiri uretse kugenda gato ibintu ndivonda vuga ingingo zanje ahubwo abantu bari hano muri message twandikiranye niba wumva hari message iri unusual cyane ko agaragara message zanjye gusize yazisibye bavuga bati iki kintu rero ndaguhamba on my stories do you think na voice note nimwana zikinye ngiye nazifite naho ngiye nanazikinira nta bintu bya danje ariko ntabwo buretse gato se muhungu nta zindi mpuhwe amfitiye arimo arazana chats twandikiranye arimo aranshinja ngo namusabye urukundo kandi umuntu w'umugabo zengo ikintu cyose the worst yashobora kugaragaza ibintu twavuganye yakinkorera so aho ngaho rwose ndi safe kubera ko ibintu byose twavuganye ndi conscient ndimo namusubiza ama stories zihari zaragiye zarexpire message yanyandikiraga twandikiranaga zari yarazisibye ntabwo mpangayikishwe no kuzisiba ko ntacyo zintwaye message nkeneye gusiba ndamutse ari n'ibintu biri numva bimbangamiye ntabwo naza hano kuri space kubisubiza you understand ntabwo naza hano kubisubiza kuri space so ku kintu rero kuri iriya ngingo yuko nagaragaje ko ibintu yakoze muri stade bidakwiye iriya ngingo rwose ntabwo nyiregereta ntabwo nyimusaba imbabazi ntabwo nyicuza birani ibintu nakwandika undi muntu wese yakoze ikintu kiri indecent muri public umuntu wese nabo nitaba n'abantu bakuru n'aba grand frere banjye wakora ikintu kiri indecent cyane cyane gihura n'umupira kubera ko niwo mbamo impamvu ntavuze kubya ba motion nuko bitaba muri byari muri showbiz ntabamo byari muri showbiz ntabamo sinkurikira abantu aba fashionists sinkurikira abanyamideli cyane impamvu kiriya kintu nakivuze nuko cyari muri stade n'ahantu hanjye ndahora nziranye n'ababyeyi bajya muri stade nziranye kandi urebye reaction buretse gato ndimo ndasoza urebye reaction z'abantu bagize kuri biriya bintu nanditse uzisubiyemo 90% y'abantu basubije kuri iriya post nakoze hano kuri X 90% concern nari mfite nabo barayifite so ntabwo hagira umuntu uzana abantu baza hano kuri space batanga ama opinion bavuga ko kiriya kintu cyagaragaye kuri stade ari ikintu kiri decent cyo gushyigikirwa kuri stade y'umupira w'amaguru ari ikintu cyo gutaka no abantu baze hano batanga ibitekerezo hano hari abantu bakuru hari abantu benshi bumve niba none hari ikintu kiri personal nari mfitanye na Semuhungu cyatumye kwandika biriya cyane nifitanye na Kenis ntabwo nifitanye n'umuntu n'umwe ikintu kiri personal sinjya ngirana ibibazo n'abantu ama individu hano kuri X tuhabana buri munsi sokene gitamwumva nange nago mwumva buriya n'icyo kibazo cya network ye kandi ibyo amaze kuvuga ntekereza ko bihagije ubushatsi kwa bamwumva itanga opinion
ntanga opinion zo muri stade ntanga opinion zo kuzimyinjirize ntanga opinion za maclub ntanga opinion za federation kandi nzabikomeza ntago bigahagara so naye ibindi ro byimero y'abantu kugita cyabo ntago I don't care Lorenzo uranyuva yes so icyo nakubona kubajije n'icyo ncubije nakubajije ikibazo ariko ntanga ikibazo nakubajije ariko ncubije nakubajije nyuma y'ibingi byose byabaye nk'umuntu mwari mufitanye uko mubanye Don't you think yuko ibibazo bishobora kurangira muri space bikarangira ngaho mukomeje kugira no mwuka mwari mufitanye mbere niba wara ibyo wakoze nta rwango rwarurimo ahubwo waratanze igitekerezo ibintu byarangira none aha hakabaho ku eh byarangira nko kuri nje nko kuri nje sibyo ko kuri nje kobera ko se muhungu nta nubwo tumaze igihe tuva kuva yaza mu Rwanda ntekereza ko tutaravugana ariko turahurira ahantu chat duherukana yavuze ko ari 2022 kandi ntago twashwanye ntago twasereye nuko nyine urumva ibintu yanyigishaga ni namaze kubimenya nzi kwirwana nago ninyimaza ama spices igikoni cyanjye nzi kugikora so ntabwo njyewe ntabwo nta effort nakora kugira ngo birangire kuko nje nta munabi mufitiye si mwanga nta mujinya mufitiye icyo nakoze nuko knocking ahantu wabangamira inyunguzi kandi mbikora consciama mbikora ngirira ineza abantu benshi muri stade ahantu mba cyane wadakunda no kuba kenshi ibera muri night club nange wenda njamo byo simbi nenga kuko bihagira regulateri waho kandi bigwamo neza so we rero ahubwo mubaze ngo icyo nakoze iriya opinion nakoze aramaramaza bingana gute kugeza aho azageraho yumva ko umuntu donc ibintu byose akora hari ibyantu batagomba kwishimira hari ibyantu bagomba gutanga opinion hari ibyantu bagomba kumunenga no kumujora natwe iyo turukora ibiganiro bya sport abafana baratunenga muri commentaire kukanye badukora ama reaction hano kuri X birwa batwandika ba communique ba no brain birwa batwandika kwasesenguye nabi twafashe ingingo nawe rero akeneye nkubajije ugafata umwanya muremure ikibazo ariko kibazo nakigusubiza Lorenzo niba nafunga muremure usubiza neza ushobora kunyambura mikoro niba nafashe umwanya ariko ntekeza ko nagusubije neza Osaki wenda wewe usubije neza pe icyo mvuga ni iki ngiki sibyo deja uravuga ati ibyo nakoze simbyicuza nakongera nkabisubiramo nkuko nabivuze nta kibazo ariko byazanye induru reka mfate se muhungu kugira ngo nanabarekure kuko mfite ikiganiro mu kanya reka nibuse abantu uko none ubu turi kuvugana nyuma y'i space dufite space mu kanya igiye kuvuga ku nkundura tuba turi kumwe n'abasesenguzi babahanga tuba turi kuvuga ku nkundura y'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Congo ariko turahita dukwepa tunyure icyango gato twinjira mu ishyamba ryo mu kibira aho bavuga ko ejo bundi habereye ni mu Burundi habereye intambara ikomeye ya kasamo twabana bavuga ngo bayakubisa abantu turabivuga nk'uko biri aho habereye intambara hari imyitozo ya FDLR ifatanyije n'abarundi ndetse ngo harimo n'abazungu aho batazi icyabakubise ntituzi niba ariye mu Ventura yabasanzeyo ntabwo tuzi icyabasanze bararenga tuba turi n'abasesenguzi mu kanya iyi space mu Burundi ibyo bintu ngo nakasa mutwe ariko ninde muntu wagiye muri iyo trading yatozaga inyeshyamba zirimo in FDLR akagenda akabacofuri na buhoro bakaba bagisha ibyuma mu kanya space tugiye kuyivimuzi ariko tutarajya aho ngaho reka dukomeze yanga reka mbabwire ko ubu tugiye kwakira Semuhungu Lorenzo ati mu byukuri mu byo yanditse nibyo yakuvuzeho niki umushinja cyakubabaje kurusha ibindi ese Semuhungu urumva iyi space yava aha ngaha wowe n'umunyamakuru Lorenzo umusangira ngendo wawe wa kera umuntu wagukundaga mukandikira na mukarara amajoro muvugana ko ikibazo cyarangirira hanga mukakomeza umubano ibi byatambutse bikarangira Eric ijambo ni ryawe Je first of all nuko nabigarutseho wenda maze kubona mu kiganiro na Queen and the Choice nango uyu mutipe namwibukaga pe kuko abantu banafashije abari benshi sinamwibukaga kuko nuko abantu bakomeje banyereza ama screenshot umuntu twabarenze ngo muri gufitika ari gushumika muri gufitika ari gushumika ndaba kwa kwenye na mwita ya Christian ndaba se Lorenzo ni ngenda kiramo nkizamo Lorenzo bwo isuri ri family ubwo na copy account yewe ndaba kane ko nakibwiye tuvugana uyu muntu yigize muri Instagram musanga mu nyine sura mu message nkuko ari kube yagiye abeshya inyuraguramo bro na mfada se byo nayo wasebye yabanje inyuraguramo ngo twavuganye mu 2020 ngo muri pandemic kandi mu byibuka neza pandemic yaje 2020 abanye bamwe twandenye muri 2020 nsubira muri nasubiye message nge zerekana ko twateye kuvugana mu kwa 7 mu 5 wa 5 kwa 2019
ibiganiro actually byishye cyane twabiganiye kuri Twitter nuko ya Twitter yange yari ifite abantu benshi nayo narayi deactivatinze iminsi 33 yashirije nandi muri migration sinshobora kuba nayigarura kubera ko ibigari wemeye kugarura iminsi 33 tarashira so ibindi rero ari kubeshya aho ngaho ari kwitaka kugira utengwa ngo twavuganaga mu byo kurya betse muraza kubyirebera mwebwe mwe no mu judging actually link imaze kwishyira voice mwaunga. Note voice zose nzishyize ndazi postinze yingi yumpaye yanyuma ndayi postinze nayo komeza nayo yo ngiyo nayo bayirebe y'iminota 4 n'amasegonda so amaze kwishyira yes so then gorero nanko arazana igire rwanda nziza uri kwita umuntu diarist kamushira thank you very much ankundi ijwi ryawe mbabaro unyuhere vienne uri kwivuga yansubye nimirange ya whatsapp ndayimwima hashira nk'ameza ngaha haraba ngo wanyimye nimirange ya whatsapp uri amuntu wasomaga message ntabwo bisomaga neza rega nkuko byanditse hashira igihe yarongera ambaza wanyimye nimirange ya whatsapp kubera iki mwebwe naga mwabaye twisted ntabwo muri kubyumva ye this dude namufashije nko gufasha abandi bantu bisanzwe nkuko najyaga mfasha abantu benshi nkuko nawe yabyiyemereye ahubwo hano narise kuvugana nawe nuko nawe yatangiye kumenyera kandi nawe nkunda abantu bamenye the last chat twaganiye ari 2022 gusa wenda muraza kuza kubibona kuri the choice kuko barazumigaga bakajya berekana n'ahantu yari prayinga n'impamvu yari prayinz kuko hano bino byo kuri telefone nango bigaragaze neza ari kuvuga ngo narasibye chat naramusuzuguye kuko usubumuntu umuntu w'umusanzu w'umvuga twavugana iki koko ariko wamuhoraga iki se mu wamuhoraga iki ko ari igihungu cyiza cy'amabuno wawe yewe sezi zanye nkunda abahungu bananutse cyangwa ngo batari icyuma ubwo si cyo kidanga cyakasuku yandi umuntu twavuga rero kurangiza no kwiki impano nacyo twakorana pe nge namufashije nkuko nisura idashimishije nge namufashaga nk'inkuru nuko bafasha abandi bose ninabona mubaje sibundi urinde kumbona n'amafoto y'upostinga hano gukorega yateze akaduruvayo kuri live zanjye niho namumenye cyane none ariko haraho yabango no kuri Twitter arankuri cyane ngo nge namuzi nyine nibwo namaje se wanyereje amafoto yankamenye n'umuntu tuba tuvugana nibwo mwabonye ari amafoto yanye yohereje ndandika IC uruva namusuzuguye kwa nawe sinzi mari mwabibonye nyine aho rero yohereje amafoto nyine IC nyine maze kumenya ninde tuvuga nuko kuri social media duhora n'abantu benshi mana dufasha n'abantu benshi so nanga ari ukuvuga ngo dufasha nibi n'aba bantu bariho hano babimenye nanga mfasha umuntu ngo nuko muzi cyangwa twaryamanye dot dude kuva igihe twavuganiye nanga twe turabonana na twazanye kuvugana 2019 nari naravuye mu nari naragarutse muri Amerika kandi kuva icyo gihe 2019 nagarutse mu Rwanda cyane mu kwa gatanu twari turongera kuvugana na namwe twari tuzi ahubwo yanwitse yibagiwe ko hari uwageze kumugirira neza si byo kuvuga ngo watanze opinion yawe y'ukuntu bitekereza njye nta kibazo mfitanye nawe ariko nagomba kuza nanjye nkaguhwitura kuko wansebeje muri public niho gushaka kunyangisha abantu so wicare n'ubutaha n'abandi bantu bari hano babera isomo ngere ke se muhungu nta muntu njye nivangira mu buzima ariko iyo ndagiye nanjye ndagutondagira please ibi ari byamatashyira ngo ari kubeshya ngo ari planga ngo kubiryo link imaze kuyishyiramo nango ni nageze ndi planga kuri none z'account ya Godfather na ndi planga zo nshyiraho ino link ya ibintu biri ku guys I swear to god murebe neza reply hana ari planga mureke ari byo kurya mureke atari ndi gutwekinga ni yambariye kwa none nambara ya Godfather akabumba amagara kanjye kwa none maga ndi gutanga show cyane ikenyeye sume Icyo ndi kubaza ni iki ngiki eri yandwara indege ahubwo ntabwo ngiye ibyo ngibyo reka tubaze reka mbaze ikintu kimwe ahubwo rero Eric nyumva gato icyo ndi kubaza ni iki ngiki reka twemere ko ibyo ngibyo sinshaka kwinjira muri mu byo ibi ngibi nkuko ubizi ngiye ntabwo njye ninjira mu buryo umuntu akoresha sexual orientation y'umuntu sinshaka kubyinjiramo reka tuve kuri sexual orientation y'umuntu tuve nashaka barakurwara iyi ndege reka tugaruke ku kibazo nyamukuru kuri ibi bintu yavuze uri guhuza gute ku gitekerezo yatanze ku byo yakoze muri stade ku gitekerezo yatanze uri kubihuza gute n'ibiganiro mwagiranaga mu kivugana kera icyo ni kibazo kimwe cyangwa umuntu uretse gato umuntu wagukunze ntabwo afite ubutekerezo ntabwo afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo diara gifite pe waza n'ubukano kuko ushaka ariko umuntu wagiye sinzi ko mbere kumva uremere burimo kandi nawe abyivugira
umuntu bro wagufashije naje akunenga muri DM afite noza yawe social media handle zawe naje ngakuvuge akuganirize mu gikari abishize impu gutwika abishize hari akarubanda nerese ucyaho ndi cyangwa ubwira abandi amubwira mu gika amubwira ko karubanda cyangwa arabanza akaza akamuvugisha cyeze ko Lorenzo Lorenzo no public figure Lorenzo no munyamakuru afite audience imukurikira gutanga igitekerezo yatanze akuriya wowe ukabyita kugushumika kandi mwari mufite uburyo muziranye Eric my question is ngiye murabizina aha ngaha ndi ku ntabwo ndi buze gufata side ndi hagati ndi kubariza abantu benshi cyane bari hano hasi muri public cyangwa kuri iyi space byari bikwiye ko Lorenzo nk'umuntu mwari muziranye akaba yatanze igitekerezo ku bintu byabereye ku karubanda on public was necessary ko uzana ibintu mwaganiriye mu gikari cyangwa muri conversation mwagiranye in inbox byari ngombwa ko ubizana impamvu wabizanye ni iyihe cyo n'ikibazo kimwe ese ibyo njye tunabirenze tukabirenza amaso yazanye intwaro nawe wazanye yakwatatse we defender ukoresheje intwaro y'ukuzanye n'uwo muntu reka tujyemere ko ari intwaro wazanye reka ibyo njye tubirenge birakwiye ko aya masaha nyuma y'ibyo byose nyuma y'izinkundura ibi bintu byahagararira ahangaha kuko we avuze ko nta kibazo afite agiye gusiba biriya bintu n'ubundi agiye kubisiba nawe birakwiye ko ibintu byahagararira ahangaha iyi ntambara ikarangira sinzi aho uhagaze ndumva wagira ngo baguhaye ruswa kugira ngo usibe agatanze ariko ngenda nibaza musanga kids will no longer be welcomed in the football stadiums oh 2024 why nema majyo kwirira nka hafi ti abanyarwanda bose muwe kuri tabandi banyarwanda nga this nonsense as go end this nonsense as soon as possible stadium are not night clubs so iyo niyo opinion yatanze ubwo si icyo avuga mu kizima cy'umuntu no okay banze nsubiza aho ngaho umva se muho igitekerezo uri gutanga ni iki ngo kids welcome to the football nese we kids in the stadium ni muri kindergarten ni muri creche ni mu rusengero baje kubasengera ni hehe literally umva se muho nabanza nsubiza aho ngaho